Bhayavarada Sakala Shubhada Pranatu Okay. Nabwo nko kugeza amagingo aya nta kintu cyari cyapfa, ndacyasobanura bigatinda. Nimire na gahinde bakise iki, ndacyari kimisa umwe ryahamye. నా పేరు శౌర్య. Banyita Shauriya. విషయం చెప్పాలి, అదేంటంటే Reka mbasangize akantu kamwe పడటం అలవాటు. Bya buri munsi bihoraho ahangaha. Makubita agatwe muri ino santere, arongera agwe we wa mwana ku cyorugwa. ఎన్ని దెబ్బలుంటే అంత పెద్ద Mu cyaro iwacu Antara mu- bizera ko umuntu ufite ibikomere cyangwa ufite ingufu nyinshi aba ari intwari. Mwumve n'utubwira. నలుగురి కళ్ళు నా మీద లేకపోతే Njye mba numva ntatwitse mwana. నాకు అసలు బ్రతికిన Iyo ninjiye ahantu undi ntibamenye ko ninjiye, mba numva nyine ntatwitse. Bagomba kumenya ko icyamamare ninjiye. Ni umwana utubwira hano. రేపు ఎట్రా? Hari kuva amaraso yavanyeho igifuko. చూసే ఊర్లో మా నాన్న Bitewe nuko mbasha kwihangana uburibwe mba ntwika, abantu bo mu cyaro banyita Sho. వీడి పేరు అగాధం. Uyu bamwita Agadima. Ndetse? Uzi impamvu ari kurira? ఏంద్రా? Kuki uri kurira? పక్కింటి శివగాడి బామ్మ. Umuturanyi wanjye Shiva yagiye mu kiriyo cya nyogokuru we. వాడు స్కూల్ కి రాకుండా None ntabwo yaje ku ishuri, yasibye. హ్యాపీగా ఆడుకుంటున్నాడు. Ayibereye mu rugo sha, arimo ari gukina yishimye wenyine sha. Mu mikino ikiri kumuriza. వీడి ఏడుపుకి కారణం పక్కనోడి సంతోషం. Umuginga arira yabona abandi bishimye. అసలు వీడు ఎప్పుడు నవ్వుతాడో తెలుసా? Ubwo birumvikana wowe utangiye kwibaza ikintu kimusetsa cyangwa se kimushimisha. మరి ఎందుకు చేయలేదు? Homework utayikoze igiti hakurya. వేరే వాళ్ళ కళ్ళలో బాధ చూడకపోతే Iyo ari kubona abandi bababaye rwose pe, we arishima agaseka. అసలు బతకలేదు. Rebe. వీడు నా ఇంకో ఫ్రెండ్. Hari umuntu ushaka kumvuguruza, nawe bamwita inshuti yanjye. Jacket మరి లూజ్ గా కొట్టేశారు టీచర్. Ariko uri kutubeshyabeshya, ntabwo biri kumvikana. Sir ఇచ్చారనుకోండి. Numva ari akantu nyine katameze neza, urabona n'ibyo wambaye ntabwo biri ku murongo. దయచేసి. Nze mbigufungire. Idiot కూర్చో. Wakigoryi we, rebe. వెళ్ళడం ఎంత ఆత్రంగా చూస్తామో. Nanone si ibyo gusa, nk'uko abantu benshi bamuvuga ngo turebe indege ngo irimo iraguruka, mufite amashyushyu yo kureba indege ziguruka mu kirere, బండి తీస్తే అంతకంటే ఎక్సైట్మెంట్. Twebwe yacu uko bimeze, twebwe hari moto turi tugiye kureba turi benshi. ఆయన ఊర్లో ఏదైనా పెద్ద గొడవ జరిగినప్పుడు Ndetse iyi moto ayisohora mu nzu ari uko లేదా ఏదైనా పెద్ద రచ్చ జరిగినప్పుడు muri karitsiye hari imirwano runaka agiye kureba. ఆతృత Rebe. తట్టుకోలేక బండి తెస్తాడు. రేష్ Hakuno మన టీం వాళ్ళు uko barwana iki ngiki kiba kiri guseka. Umva, mu ikipe yacu abantu baradukubita mwana, hariho baje gutabaza ko white shirt తీరా. Nzanira ya shati y'umweru sha mbereke. అదేంటో గానీ మన ఒంటికి white Sinshobora kuba narwana ntambaye ishati y'umweru. Ntutubwire inkuru, ni akana gato kabajyamo kakabavuyanga, rebe. ఇంకా ఊర్లో నాకు తిరిగే లేదనుకున్న టైంలో Muri karitsiye iwacu bazi neza ko nta muntu wankubita. మన పెళ్లి Umunsi umwe mama yanjyanye mu baturanyi mu cyaro duturanye mu bukwe. నేను Wazanye nanjye nkakina. First వచ్చినావు Nanjye nshaka gukina. కాబట్టి నువ్వు చెప్పు. Warwaniza n'abandi bakina. నా గురించి నీకు తెలియదు, నా దగ్గర Akuze uwo ni we. Njyewe mfite video game mwana, sana hano mereza ibyanjye. Ariko hakuno ko murwana murafa iki? Yari yagiye hakuno mu kandi gacara byana nyine ngo kuri yabushonda umukara, ageze mu kandi gacara umwana baramunuba zakuno. ఈ రోజు ఎందుకమ్మా Mama. పెట్టలేదు? Kubera icyo utanzana ishati yanjye y'umweru, ntabwo agiye rwatambaye ishati y'umweru. Habaye iki se mwana wanjye? Ushaka gusubira mu rugo? లేదు. Turagera ikigoroba. Oya, ngiye ngiye mu rugo nonaha, ngaho genda. జ్ఞానోదయం ఏంటంటే Isomo navanyemo uwo munsi, isomo nize, mutubwire. నీటిలోనే బలం బయటికి వస్తే Burya ngo ingona munsi y'amazi ibitwika, ariko iyo ivuye mu mazi ikaza imusozi, abaturage bayitera amabuye. ఇప్పుడు హీరోలో ఉండాలంటే Kugira ngo nzakomeze ntwika ndi iwacu mu rugo. అది మా ఊర్లో మాత్రమే. Naravuze ati byiteka sinzigera mva iwacu, sinzahava icyaba cyose, nzahasazira, nishaye nzaza n'amahembe. బలం ఇక్కడే, నా భవిష్యత్ ఇక్కడే. Imbaraga zanjye n'ahazaza hanjye hose Iri moto- agomba kuzaba hari hano mu rugo iwacu. Fix. Uwo munsi nafashe umwanzuro. Wumva umuraro ukuntu atangiye atubwira ati buri inkoko iri iwabo ushenda umukara, ati n'ingona iri munsi y'amazi ibitwika, ariko igeze hanze bayitera amabuye. Wumva filime ubwo dutangiye filime. నీళ్ళు మీ వాటర్ పెట్టుకున్న బొమ్మ మీరు పట్టుకుపోయారు. Ishyirwamana mashaka murakijyana yesha. ఈసారి ఎవడు పట్టుకెళ్తాడో Kuri iyi nshuro ntabwo murakijyana. చూస్తా, ఏ నా కొడుకు ఆపుతాడో చూస్తా. Turebe ninde uraduhagarika, tugiye kukiba tukijyana. We. తోగడెందురా నేను చాలు. Duhamagare shosho. Mumuhamagara kubera iki? Aka ngaka nakifasha we, ahita baserera. Rebe hano bagiye guhamagara kuno, undi arabyanga ngo yabifasha, barabatimbura. Muhamagare so mwana, yanze gufata phone. వారిని అమ్మాయి ఇలాంటి ఫైటింగ్ ఉందని నాకు ముందే చెప్పాలి. Nari kubona namuhamagaye kare, urangije urambwira muri ko kimutambwiye ko turi burwane muze nambaye ikariso. Hari uwaje atambaye ikariso, none baramuraburije, menya yabonuje. Mupakire sha tukijyane icyo girwamana. Yari hano yumva ya moto hakurya nk'igitambuka ari uko ngo ugiye kureba abantu bari kurwana gusa. Umusa bari kuduhondagura mwana, hakuno ku kiraro batuvanyemo amenyo cye bakubise genge yanjye, ahita aza yirukanka yiruka we kandi genge yanjye yanga ibirozi, ntigambana ntisayinda, buri munsi ararwana akazi imyenda yayanduje. వచ్చేస్తుంది. Ndambiwe gufura imyenda y'umweru, ageze anasanga imyenda yose bayifuze. దగ్గర ఉండు. Umva, mufitemo ishati ya R ndende cyane. నాన్న tiffin చేయలేదు. Umva, papa yagiye atariye. కాదు. Akira, mushyira aze kurya ku kazi. Papa bagiye ku kazi hakuno kuri shop. Gusa umwana atanze komande y'ishati y'umweru, ngo ishati y'umweru usange mu nzira. Ndaje hakuno. Yahamagaye motari ishyamba Elise ari yesi nawe tumuhonde. Kumbe hakuno hari uje, yaje hakuno. Nyina hano yihuse, umwana aratabaye gusa ngo ajya arwana nuko yambaye ishati y'umweru gusa. Hakuno agashati k'umweru umva, iyi bogisi nkire papa, nanjye ndaje urebe hakuno. Imana agana pati bari kuyishimuta, bashimusa imana z'abandi. Oya, wigambana buri munsi badukubise umusa nta menyo, batwambaye amakariso, imana yacu barayijyanye. Kumbe hakuno bajyanye imana se. Shyiramo agashati k'umweru urebe, shyiramo agashati k'umweru n'umwana bari muri bisi. Ibyo ni iki? Ibyo ni iki? Ibyo ni iki? Lo ho ho! Imana agana pati irakarama urebe, dore umwana vayo. Ye! Ho ho! Wowe wowe, filime do ho ho! Pfutse kimwe, terura dimba hasi. Bamwe rwana yambaye umweru gusa. Hey, rwana yambaye umweru, bamenyereye karitsiye jye kuva akiri umwana. Hey, ఏమమ్మా, మన ఊర్లో మనల్ని ఎవరు ఆపేది? నువ్వు turi iwacu kandi nko kuri barushonda umukara. Ye. Ho, ho. Hey, abandi baracyaza, abandi barimo baraza, abandi baraza kandi nko kuri barushonda umukara bya nyabyo. Ngo buri ngo ni mu mazi yakwisha, ariko iri hanze y'amazi, yaje hanze iri imusozi. Ibyo umuturage ikora si iby'inaha. Iyo ari mu mazi we ningona ari mu mazi ye, mu matwara ye mu gisagara. Byari njya nkora b'abana nanjye mu gisagara, ni mu Bihinde tuntu nkora byegegera urupyisu bya bindi avuga ngo bishyushye urumira we niba ari inka y'ibara hanga kiriya cyaba cyamwiba iki. Jabiri Kimasi ku isi y'ikinyarwanda. Dore avuyemo umwe twashira, byaterwa n'uwo ari we kirarakara. Hey! Ye, ye! Ho, ho! Dodo umusore yagiye mu basore hakuno ni benshi, nta bwoba, nta bwoba afite. Hey! Terura adimba hasi. Ho, ho! Vanamo hakuno imana gana patsi nyiracyo. Ho, ho! Bandi bikangamo, umusore arangije agira atya. ఒక్కడే లాగేద్దామనా? Umusore agikura wenyine. Ngaho reka turebe ese aketse ko ari Bahubali se? అవుతున్నారు ఏ లాగండి బే. Barimo baraguseka mwana, kuva mufate wana. తాడు కదరా shirt. Murekure umugozi. లాగరా. Ndababwiye ngo mukuremo, varimo agashati mwana. Dore umwana afite n'umubiri. Wowe bakobwa mana, ego ko wampanga we. Ehe, dore umusore afite akantu bita agatuza nk'inuma itaha kure. Abantu bareba, twarwaraga n'umuntu ufite agatuza nka kariya. Ego ko bambwe, ego ko kirimbuzi. Hehe. Umusore hakuno. ఏంటి బయట చూడడానికా? చిచి షో కాకపోతే Musa waje kureba indwara se cyane. Je no kureba ukuntu bakuyemo agapira, kujya ukuramo agapira se. కాకపోతే అవసరం Aba ari kwiyerekana mwana. లేదురా, కానీ ఇక్కడ ఉన్న show Biba bikenewe nabyo. అరే పుసి Uburyo avanamo umupira se. మొన్న అంత మాట అనేసావేంట్రా? Ase kujya uvuga gutyo mwana? Body పెంచింది. Umubiri twawubatse ngo ukore iki? Laga? Rimwe na rimwe bibaye ngombwa urawerekana. Kureba ikintu cyakoze ibondo ni nka Jean Marie. చిన్న లిస్ట్ ఉందిరా, మన ఊరు cricket team. Umva, umukuru w'ishyaka se bimeze bite? Umukuru w'ishyaka rero. వాళ్ళకి బ్యాట్లు అయ్యి ఏమైనా పంచుదామా? Ibikoresho bikenewe ni bimwe gusa, ikipe yacu hari ibyo iri kubura. మన ట్రెజరీలో ఎంత ఉందిరా? 365. Bakeneye amafaranga, ubwo nangahe? Minus. Amarupi 300 నేను ఏదో ఒకటి 65. ఒకసారి నేను Ayo ndashaka ahantu nyibasha. సరే, ఈ లోపల బాస్ రెడీ చేయండి. Si ureba nimbura n'uriya agiye kuba yagurisha imiti atera inkunga ikipe yacu, ariko wowe nta kintu umaze. రే ఆపు, అరే ఆపరా రే. Amafaranga agiye kuzana ibuka ko ayiba. Rebe umusore hakurya agiye kugurisha imiti ngo azane amafaranga. Mbere hakurya. పంతులు గారు ఉండేవారు తెలుసుగా మీరు Uribuka padiri ari ku rusengero? రెండో రోజు అయిపోయి Yarapfuye buri minsi 2 ngo isabukuru ye ibe. చెప్తారా ఇంకా? Gusa ibyo wajya ubireka. ఇన్ని ఏ తిరణాల్లో Bagira ngo mbabwire, వదిలేయాల్సింది ఎదవ. ikigo ngiki ngiki gishobora kuba cyakitaba Imana. Tiffin చేశాక రాత్రి భోజనం. మళ్ళీ చొక్కా మాపుకున్నాడు. నువ్వు ఆపవే తల్లి. Ishati yanduza. Tiffin తినలేదండి. Umva, none siko nasa ko ntajya njya mu gitondo mba nasigaje umushyushyu. పెద్దన తిన్నానండి. Njye ibinini bikomesha n'umushyushyu, nta kibazo. మీరు చెప్పారు కదండి. We. నేను లేదు కదరా. Nawe urimo ubona kubisa se? బండి మీద. Wapi kabisa, nakoze impanuka ya moto. అందుకే. Ntabwo nkeneye amafaranga. అంటే ఎలా? కోర్సు పేరు కూడా నోట్లో నుంచి రాదు ఈ ముండకి. Ebe. కొట్లో సరికంతా ఈ చేతిలో దెబ్బలు తిన్నా Imiti igiye kuzashira hano mu iduka. కట్లు కట్టడానికి Yirirwa avura abantu yakubise. సరిపోతుంది. Ubu si byo ngewe ni gukora iki ni papa? తను ఈడి కోసం పెట్టాను Simbyumva. అర్థం కాదు. Ndimo ndacuruza farumasi. Ebe. We. తెచ్చిచ్చేరా. Wampaye udufaranga mwana? Papa wanjye uvangana gusa bahari. Nzakuramo gato ngusubize. రేయ్, Nta mafaranga mfite. నీకు ఆడితో Uri మాట్లాడి kumuganiriza ibiki? మాట్లాడితే నీకు తెలిసిన మందులు Nuko uza kuvugana nawe కూడా మరి- wibagirwa akazi kawe, ndaza kukwirukana. ప్రపంచంలో బొక్క వ్యాపారం అని తెలిసిన Wagombye kuba wita kuri business gusa. పెట్టుబడి పెట్టి చేసే Niba ari business 1000 yabaye kuri isi, ni wowe gusa. వ్యాపారం ఏదైనా ఉందంటే Abantu abandi barakora business kubera ubugenge nk'igihe cya nyanambi. పెంచే వ్యాపారం. Kurera umwana nkawe ni ukunyagwa sigahera. Papa ngo namuhombeye koko buriya. ఏయ్, ఏంట్రా ఇన్ని మందులు రాశా? None se kuki wanditse imiti myinshi igera ku 10 itandukanye? జబ్బు ఏంటో తెలియట్లేదు. Urumva ntabwo nabashije kumusuzuma neza ngo umenye icyo arwaye. అందుకే 10 రాశాను. Namwandika imiti igera ku 10. ఏదో ఒకటి తగులుతుంది కదా. Ntabwo azabura umuti umuvura muri iyo miti yose wana. Umva ikirara hakuno. నువ్వు వెళ్ళి హాస్పిటల్కి వెళ్ళి చూపించుకోపో వెళ్ళు. Umva, ajya kwa muganga banza bagusuzuma iki cyihorere. Kumbe igisuzuma ngani cya magendu. Muzehe nyine nuvuga ngo umve muzehe akora acuruza farumasi gusa, akaba ari ikintu gisuzuma gikora diagnose ku ruhande, ariko cyo ni magendu, cyohereza abantu cya umva, genda bakwarika imiti yose, ntabwo uzabura kuvura. వాళ్ళంతా నాకే తగులుతారు యాదవలు. Burya nka biriya. దానికి వెనకాల ఆస్తులేం లేవు. శ్రద్ధగా షాప్ చూసుకుంటానంటే సరే. Wa mwana, ushatse wakiga. లేదంటే ఆ పుట్టోడు పేరు మీద Wagenda ugatangira kwiga kumenya ngo ni gute uzajya ucunga imiti. చెప్తే ఆడే బ్రహ్మాండంగా Ukiga ibijyanye n'imiti, చూసుకుంటాడు. ukamenya kuyitaho, cyangwa nzabisiga uyu nguyu ari ubyitaho. Uyu murara arashaka kuzanjyana umurage. అమ్ముతూ మూడు మీద కాలు పెట్టినంత ఫీలింగ్ ఇస్తున్నాడు మీ ఆయన. మేము చూసుకోవాలని. Iduka ni irye buri munsi aba arivuga kuba yumva afite iduka, yumva afite ijuru. అంటే ఇప్పటికిప్పుడు కావాలంటే సీట్ల నుంచి లమ్మని చెప్పు మేము Mubwira agumane boroso, namubwira iki? ఎక్కుతాం. అదే మేనేజ్ చేస్తాం. Muri sari majya ngo ryanana kuryitaho, nasukura, nakora buri kimwe cyose. ఓ రేయ్ నువ్వు నిజంగా అంత మగాడివే అయితే Niba wabishobora ngaho mbwira. ఈ చీటీలో రాసి పెట్టు. Uyu mukecuru dore ashaka imiti. టాబ్లెట్లు. Mu minota 2 imiti yanditse ngaho yose yizane turebe. ఏం చేస్తారు మరి? నువ్వు పెట్టు చూద్దాం. Nimbikora ngaho nyine ariko. నేనే ఇస్తాను నేనే ఇస్తాను. Buretse azane imiti turebe. ఆ, ఇదొకటి. ఏమే We. అసలు ఆవిడ మోషన్స్ Uyu కావటానికి mukecuru ari gusaba imiti ituma ava ntibikame. Tablet అడిగితే నీ కొడుకు నెలసరి రావటానికి None uzamuzana imiti yongera akanyabugabo, warasaze. ఎన్ని కస్టమర్ అంతసేపు నుంచో పెట్టి ఏది పడితే అది Ntabwo nategereza abakiriya bazanshiraho. ఇస్తే Iki ni ikigoryi. వస్తాడా? మెడికల్ అంటే ఒక మాత్ర ఇచ్చేటప్పుడు ఒకటికి రెండు సార్లు చూసుకొని ఇవ్వాలి. అది చేత కాదు కానీ Akirakura. చూసుకుంటుందా? Ubundi gukora muri farumasi bisaba ngo utange umuti wizereza cyane ko ushobora kugira ingaruka ku bandi bantu. Counter అమ్మ ఆపవేంటి? Mama wabwiye papa karekera ushaka iki we? ఏం కావాలి? Nyine nshaka cyaje gifite amasoni. నాకు Nyine nshaka kuwisetsa bite byabo. చిత్త కొట్టేదమ్ముడు. Akira hano umusa ahita yishyura. ఇవ్వడం కాదు. Rimwe na rimwe kugira ntabwo ari mpaka ngo usome ku rupapuro imiti banditse. Expressions తోనే కనిపెట్టారు. Ugomba no kureba mu maso y'umuntu ugasoma icyo ashaka. రేయ్, జాకెట్ ఎవరిదిరా? అదిలే. Iryo kote ni iryane? అదే. Dadi Lakshmi. ఇంకోసారి ఎంట పడితే ఊరేసు. Wawe ndaguye gasopo ngo niwongera kumukoraho azakwica. కొలతలు ఏమన్నా మరి? Eh. అయ్యే ఉన్నాయా? Waramupimye se agakote ujya kumupima? దరిద్రపు. Wa kigoryi we. ఊరాల పేమెంట్ల కోసం ఫోన్ మీద ఫోన్ చేస్తున్నారు ఏదో ఒకటి చెప్పరా. Ahora amenya ngo mwishyurire. Rebe. Hakuno. Biryani వేసుకో. Akira mwe ku gaceri mwana, mwe ku gapirawu. ఛీ, ఏమో నాకు Wa rugoryi we, ntabyo nshaka bino. ఏమన్నా మొత్తం Uri kumeresha ibintu bidafite ikintu kikirimo. లేవా? ఎప్పుడు హలో. Siko nta kirimo mwana, halo. అవునా? Yego. Super రా సూపర్. Aho ni sawa cyane. మన అరిగాడు Uwo ninde? పెళ్లి Hari uramwibuka? అయిందంట. Agiye gukora igikwe. కాలువ 4 ఎకరాలు ఇస్తున్నారంట. Bagiye kumuhereza gitari zigera kuri 4 ఆ? nk'ibirongoranwa. ఎకరం ఒక 50 లక్షలు ఉంటుందా? Kandi gitari imwe ngo ni miliyoni 5. 80 రా. Miliyoni 8. Iyo nguyu hakuno ibiryo byaramunaniye. నన్ను ప్రశాంతంగా బతకనట్లేదు. Abantu ntabwo bazareka ngo nibereho mu mahoro kuko. నాకు వద్దు నువ్వే తినే. N'ibiryo nta nibyo nshaka ajyana. Bakala. Nari nzi uburyo ndabyisubiza sha. Ni ikirara hakuno. అరే అది ముందు చెప్పరా. నమస్తే అన్న. నమస్తే నమస్తే. Umusa mwamaye ukabyeri koko. ఏముంటదన్నా? Gusa nkeneye ubufasha bwanyu. డబ్బులు పడ్డాయి కదన్నా. Hariya mbonye amahirwe y'akazi. ఒక మాట ఎమ్మెల్యే గారికి చెప్తే. Ndagira ngo ugende uvugane na అవసరం- n'umukuru w'ishyaka. అన్నయ్య, అచ్చచ్చే, డబ్బులు ఏమొద్దురా. Niba na ngombwa nzanakwishyura, njye ntabyo nshaka. Certificate ఏమైనా ఉందా? అంటే మల్లేష్ గారు తెలుసు కదా. Ufite diplôme se? Wapi mwana, nabwo na Mareshi. వేలు కడితే డిగ్రీ సర్టిఫికేట్ Yambwiye ngo yazampa diplôme ya fake wana. ఇస్తానన్నాడు. Ngo ni ukwishyura 300 gusa. ఇచ్చానయ్య. ఎరా మందేస్తావా? లేదన్నయ్య మొన్న Arya ngo kukabyeri se? Wapi akabyeri wapi. Whisky brandy కలిపి తాగేసాను. Ngiye kunywa byeri, nywa ibintu bya cocktail, ibyo ninywera gusa. Kiramuseka. Rebe. అప్పుడే కట్టేసావా shop? Bisami bite bite bite, ko wafunze iduka hakiri kare? వచ్చేసింది 10:30 Bisi ya nyuma itambuka saa 4:30. అయింది. అప్పుడే కట్టేశావా? అంతా వేంది, ఇక్కడేం చేస్తున్నా? Urakeka haracyari kare? కడుపు అంతా Mu nda hari kundya guhera mu gitondo. Tablet ఇస్తావేమో. Narinje ngo ndebe ko wampereza ibinini. తల తాగితే అలాగే ఉంటుంది మరి. Umva, ntukajya unywa burani, ntukajya unywa ubundi, ujya unywa inzoga ntukavuga ngo inzoga, ngo ndanywa iyi n'iyi, inzoga yose ni inzoga. Ujya unywa inzoga ntukanywa ubwoko. కడుపులో ఏది పడితే అది పడేస్తే అట్టాగే ఉంటది భాస్కర్. Impamvu we nuko urya ibintu birimo imyanda buri munsi. ఇప్పుడు చెప్తే నువ్వు బాగా వినాలి మరి. Umva neza rero sasa, kumbe hakuno hari ukugira inama ibyo bazajya arya, ibintu bizima ku buryo atazarwara. Undi agiye kumugira inama y'inzoga. Ni umwana wa papa we. Quarter తీసుకో. Umva, ufata amagarama 90. ఇంటికి వెళ్ళి ఇంత బెల్లం జీలకర్ర కలిపి తిను, తగ్గకపోతే పొద్దున Ufate ibinini basi urebe ko షాప్కి రా. urya unywe nyuma yo kurya urye na dessert n'amasalade, urebe ko basi inzoga zazagabanuka. Nuko amubwira uyu. చిన్న water packet పట్టు. Ufata za mililitiro 900. ఒక చిన్న బొక్క పెట్టి Ufata amazi కింద పెట్టి ugashyira mu gikombe. ఒకటి పైన పెట్టి దాన్ని Ugafata icupa naryo rya rukoro, ukavangavanga amazi na rukoro. Ko bivanga neza ntibitonze. పుడుగులు వస్తుంటాయి, అప్పుడు మందు రెడీ. ఆ ఫస్ట్ Icyo kunywa kiba giteguye, ubundi ugasomaho. వెంటనే నర్రాలు. Ukimara gusomaho rero uhita ushesha urumeza. మన కళ్ళ ముందు అనుష్క ఉంటది రా. Ugatangira kubona Anushka ari imbere yawe. Anushka. Anushka, papa, papa yabyumvaga. Ikigo ryita cyo kimaze habaye iki se kandi noneho? అవడం ఏంటి? Ngo habaye iki? ఊర్లో జనాలకు వచ్చే రోగాలకి ఏం Ndimo ndagira inama abantu ku bijyanye n'imiti చేసుకోవాలో నేను ngo చెప్పు. babeho neza, ubuzima bwiza. సన్నాసదవా. Ikigo kirirwa cyigisha abantu sha, ఎలా తాగాలో చెప్పు. Abana bagenzi babo ngo kunywa inzoga. సరిగ్గా రాని కొర్ర Kigeze kihatari ikinararinyweye. అలాన్ని అంతేకాదు Kiracyana. Scanning UPI Si ibyo gusa, barcode yanjye banyishyuriyeho yaragiye arayihindura, amafaranga yose yirirwa yanyiba. We faye warwana we Mvuga. చెప్తాను ఉండు, వస్తున్నాను. Harwanara. స్నానం చేసి చెప్తాను ఈ సంగతి. Ntabwo hatuma umunsi wanjye urangira neza. రేపు పొద్దు నుంచి వాడు ఊళ్ళో Umva nkumve. కానీ కనిపిస్తే Sinze kubana muri iyi nzu cyangwa muri kino cyaro ukundi. చేస్తాను. Ninongera kubana nzacukuriza imva y'inyicukuze ibiganza byanjye. Pakira igikapu cye, agiye kugenda, ajye muri Vizag. కానీ కాలేజీలో ఆ కోర్సు పూర్తి Agende abanze yige amashuri yarangize. లో కానీ entry. Bitise ntabwo nzongera kumwemera ko yinjira mu nzu yanjye, nzanamwiruka no mu cyaro hose. ఆడితో పాటు నువ్వు కూడా బయటికి వెళ్ళిపో. బా అరవటం ఆపుతారా? Ese waretse gusakuza? Lungi ఏది? ఉతికానండి. Hanyuma imyenda yanjye iri hehe? Imyenda yawe iramishe. ఏం కట్టుకోవాలి? None ndi bwambara iki? ఆ ఏంటి? Muzehe. ఉండకేనా? Ayo mazi ushyushye ni ay'iki? చలితో ఉనికి సత్తం. Ntumubwire ko ushyushye amazi ya kiriya kigoryi, njyewe imbeho hano iri kunyisha no karabye amazi akonje. Ayayaya. ఒరే అన్ని సార్లు దెబ్బకి నీ డబ్బుల గురించే చూస్తున్నాను. Omba, ntumfate gutya mwana, ntegereje amafaranga yanjye. ఒరే అది కాదురా. Nyumva neza muvandi. ఒరే పొద్దున్న లోపు ఏదోలా పంపుతాను రా. Nzashaka uburyo kimwe nk'icyo nk'ejo mu gitondo. కూడా ఫ్రీగా పంపుతాను అన్ని సార్లు. Basi nzaguhereza n'imyenda y'ubuntu hari ibi. Phone చేయకు. Ariko ntuzuye kumugara cyane, hakuno hari umuntu wishyuza aguhamagaza nk'inomero nk'100. Yadava సన్నాసి. Ikigoryi gusa aramukupa. మళ్ళీ కట్ చేస్తున్నాడు రా. Arankubise nanone. గుట్టి మండిపోతుంది. Njye ndarambiwe rwose. మొత్తం ఇన్ని బిల్లులు కట్టాలి. ఈ తండ్రి ఇద్దరి మధ్య నేను నలిగిపోతున్నాను. Nafatiwe hagati y'umumenye nk'ururimi. ఇంటిగా వెళ్ళి Papa wawe nawe ukambwira తేనె డబ్బా దుబ్బేసినట్టు wiba amafaranga yawe ya papa wawe. సొంత షాప్ లో Umeze nk'uruki uri kwiba ubuki bwabwo n'ubundi. దొంగతనాలేట్రా? Uzi ko uri kwiba iwawe mu iduka ryawe mwana. ఇలా చూసింది. శ్రద్ధ Papa kugira ubwo nsunika mama. Vizag వెళ్ళి కోర్స్ నేర్చుకుని షాప్ చూసుకోరా. Papa we yarakaye ngo uzagaruka muri Vizag cyangwa uzagaruka muri ino nzu ye ari uko ubashije kuba wamenya kumenya imiti no gucuruza imiti. ఎన్ని రోజులని ఇలా బట్టలు మాపుకొని నలుగురి కళ్ళు Uzakomeza ugenda nk'igihu cya nyanambi. ఏదేసుకొని దిష్టి తగిలేలా తిరుగుతావు. Amaboko yicaye gusa satani ahereza imirimo, urumva neza? అవే. Uravuga ibiki mama? మన మీద ఉంటే దిష్టి కాదే అది. Wimvuma mama, wimvuma mu maso ya rubanda rwose. కబుర్లు ఆపు. ఒరే నాని. Ntabwo ari kukuvuma, ni nk'impano kuguhereza. ఈసారి అయితే ఆయన Uvuga ubusa. ఊరుకోర్రా, రేపు నువ్వు Papa kuri inshuro iseriye Vizag వెళ్ళకు. Nutajya muri Vizag Watu nanu- aragusohora mu nzu kandi turajyana, aratwirukana na twese, niyo mpamvu nagupakire ngo ugende. ఒకసారి నీ ఫోన్ light on చేయి. దేనికమ్మా? Shani toroshi yawe turebe, urebe iki sakara. కా మీ నాన్న Papa yaguta isabune yarakaye, none isabune twayibuze. ఏంటమ్మా? సబ్ నీ అమ్మ. Isabune se iki cya సంకనాయకపోతుంటే నీకు సబ్బు కావాలి. Ubuzima bwanjye buri kwangirika. Ala. Papa arimo aranyirukana, wowe uri gutekereza ku isabune gusa. ఇలా మనం Mama, genda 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 genda. Kwereka hakuno. గొప్ప గొప్ప వాళ్ళకి అరణ్యవాసం తప్పలేదు, so Abakire babayeho neza, bafite aho bahungira. అంటే నేను physically strong Nanjye umunsi umwe sha nzabikora, nzabigeraho. అంటే mbe mfite aho mpungira. ఎప్పటికైనా షాప్ చూసుకోవడం తప్పదు, షాప్ Umunsi చూసుకుంటే umwe nanjye nzabasha kwita kuri ya duka. తప్ప మన చేతిలో డబ్బులు ఆడు. Ninabasha kwita kuri ya duka bisa naho nzakura amafaranga. Ikiza n'ubundi nabanza nkagenda nkiga ukuntu nzita kuri ya duka. Iduka bavuga ni shop inoza, ni farumasi. Training కోసం మా ఊరు వదిలి ఒక Ngiye kugira maze nitoze amezi make. 4 నెలలు బయటికి వెళ్ళాలని డిసైడ్ అయ్యాను. పర్మనెంట్ గా ప్రశాంతంగా మన ఊర్లో ఉండాలంటే కొన్ని రోజులు బయటికి వెళ్ళక తప్పదు. Ngiye kujya nituza amezi make nzahita ngaruka, ariko ibyo mushaka ndabizi, mushaka ko nzaguma muri Vizag, wapisha nzahita ngaruka. Ebe umwana yahisemo kugenda ajye kwitoza, wereka hakuno. ఎంతసేపు? Ase urasaba igihe kingana iki? ఆ వచ్చేస్తా. Ko se papa, wowe usakuza? Ray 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 ray. Wewe wewe. ఇదిగో ఒక డబ్బాలో జంతికలు Hano harimo icyo kurya. సున్నుండలు పెట్టు. Ntabyo nshaka. నోమోష్ ఏదో. Ashyira ibyo ushaka, ndakuzi. 10 జతలు పెట్టాను మా Napakiye amashaza agera ku 10, ntuzongere kuyanduza. అనుకున్నా మా Aho kugira ngo umuhane ibyo akora, uri kumugira inama ngo kwitwararika ngo ntazongere kwanduza imyenda. Wasibye n'ibiki? Nawe rero uri umubyeyi, ntugasekwe. Ni umubyeyi n'ababyeyi hakuno, ahubwo ntujye wicara neza. నువ్వు షాప్కి వెళ్ళు ఈ రోజు బొడ్డు తొందర. Bajya kuri farumasi, nabwiye abakozi ngo basinduke. RTC bus ఎక్కించొచ్చా. Ngiye kumujyana aho bisi ihagarara. అచ్చి బాబోయ్. Papa, ngiye kujyana bisi koko. అక్కడ అందరూ ఉంటారు బస్ స్టాండ్ లో. Abantu barimo bari kuncungira, baraza kunsaka. Mbote. Duhamagare ka busa niba ushaka. Oya. ఏంటి? Papa, tugende. ఎదుర్రా. Genda, ariko muze yakanavuga nabi shawo. Kwereka hakuno mu isantere, mu isantere niho turi. Yageze hano mu isantere, kuva akiri umwana isantere yigwagamo bya buri munsi. నువ్వు ఆ సెంటర్ లోనే పడతావు inter. Si iteka buri ino santere uyigwamo. పో. Sobu, yego. మధ్యలో ఎక్కడ దిగని. Umugenga ntavi ashaka kuviramo mu nzira, umwangire. Oh. Umamagare sha, umamagare ntaviremo mu nzira. Oh. Mujyane ku ishuri. డబ్బులు? Amafaranga se papa? గుర్తుంటుంది. Nta kintu ujya wibuka, amafaranga yawe ntiwayibagirwa. రేయ్. We. డబ్బులు జాగ్రత్త. Papa, basi nayo ntari. నానా, ఇంకో 100. Muze wampaye irindi 100 se? ఉండదు. Aka ntujye uhinduka uhora usabiriza wowe, jya muri bisi. Uyu yari hano. ఆకలేస్తే తిను. Nta mwana wakira urya utaza gusonza. Jagarata. Cyangwa agacupa k'amazi kandi witunga. Hano hari gutera inshinge abantu. Bisi igiye kugera sha, gira vuba, gira vuba. Nta muginga uriya mudogiteri magendu. వస్తున్నా కాదు, ఇక్కడికి ఎందుకు వచ్చావని. Urakurikirana wowe. పొద్దున్నుంచి ఊర్లో ఒక టాపిక్ Abona cya gishuti kiwe. నడుతుందిరా. Yewe, kimwe ngo kirizwa no kubona abantu bari bishimye, kikishima kibona abantu bari kurira. అంట. మీ బాబు నిన్ను ఇంట్లో దొబ్బేమన్నాడని. Amakuru rwose kuva mu gitondo arimo arasekera mu gace ko papa warakwirukana uyu munsi. అయినా ఈ ఊర్లో Kirenze ibyo, కూడా బాగుపడిపోయినాను. Abantu muri kino cyaro bose baratuye, babigezeho. అది పెట్టేస్తున్నారా? Ibyo nabyo birandakaza, kubona abantu bose mwakuranye bafite ibyo bagezeho, nta kintu bagezeho. ఏంటి? Bamwe barimo barashyingirwa. 25 లక్షలు కొట్టేయని అంటాడు. Abandi bafite akazi kinjiza mu gice cya miliyoni. ఆ చంద్రంగాడు కోటికి ఎన్ని సున్నాలు Cyangwa uramuzi? ఉంటాయో కూడా తెలియదు. Umuginga nta nubwo azi kubara, nta nubwo azi amazeru agize miliyoni ngo nangahe. ఈ రోజు రియల్ ఎస్టేట్ లో Ariko yinjiza miliyoni 10 ku kwezi. కోటి Nambaba uramuzi? వెళ్ళడానికి ఆటోకి డబ్బులు ఉండేవి కాదు. ఈ Umuginga ashaba ari imihanda asitaraguringa asitaraguringa. రోజు దుబాయ్ వెళ్ళి సెల్ఫీ ఫోటో Yadusize imihanda, none ejo bundi yanyohereje ifoto bari muri Dubai sha. కట్టేస్తున్నాడు. Rebe. ఈ ఊర్లో ఉంటే గుడ్ న్యూస్ ఎక్కువ. Ntabwo nakihangana kubona amakuru nk'aya ngaya sha. Okay. Abantu twakuranye banduta baranyuzeho, ntabwo nabyihangana. Umva ikirara hakuno. నీతో ఉంటే నీ Fashe umwanzuro. Happy feel అవుతుంది. Ngiye kujya nawe udafite ikintu wagezeho, nawe uri imbwa nkanjye, twibanire. ఇప్పుడు నీ Rebe. ఫ్రెండ్లు దొరికారు. Hano. ఏం నవ్వుతున్నాడు? Icyo yari gusekara. ఇదేం సునకానం? Ndakimunosha, urumva ikigoryi kiva abantu bari guseka kikaba bakakibabaza, cyabanosha kikaba aricyo giseka bakababara. అదంతే. Hagati aho ngaho umukene telefone nziza, ama iPhone meza ku giciro, abakiri kwikopesha kuri make make muri Ola Store. పడకో. మా వాడు ఎంత ఎదవ అనేది నేను చెప్పలేను. Umva, uyu musore ntabwo muzi, sinzi ukuntu namukubwiraho pe, umusore ni umusazi. నన్ను వర్ణించాలంటే దేవుడు నాకు వరమే. Ahari Imana izazana imigisha ikaba yonyine yabikora yonyine. నా సర్వీస్ లో నేను Aho natwe turi abanyamwuga. ఎంతమందిని చూసి Nabonye abasore benshi bameze nk'uwo nguwo. ఆ, సరే. Ah, sawa, uzambwira nyuma. Umusore nkwereje ntabwo muzi. పాప చెబుదాం అనుకుంటుంటే. Papa washaka yuko nguza azagusigira iduka ry'imiti sha. నువ్వేంటి ముసల్దానికి నెలసరి టాబ్లెట్ ఇచ్చావంట? అలా ఏం లేదు, నాకు మందు Wari umukecuru ejo bundi waje ngo agusaba imiti, ngo umuhe imiti y'akanyabugabo. గురించి బాగానే knowledge. Papa arambeshyera, imiti ndayizi. అచ్చా. Iteka niko ahora ameze, arambeshyera. ఎవరైనా బీపీ ఎక్కువై పడిపోతే ఏం చేస్తారు? Ngaho mbwira, umuntu aramutse ahwereye bitewe na blood pressure, wamufasha ute? చూడండి dean uncle, coming straight Umva, direct tukubwire. To the point. Turase ku ngingo. ఎప్పుడైనా సరే ఇంకా ఇంకా ఉంటే Brandy waduha yose nta kintu cyatuma dusinda ngo dugwe hasi. బాగుంటుందని Ikigoryi noneho. చెప్పటం కానీ Twebwe duhwera ngo twaguye hasi twasinzire kareka. Vomiting అవటం కానీ బాటిల్లో మిగలటం Nta nubwo tujya tugarura ibyo twanyweye. కానీ జరగదు. Ndetse nta n'icupa rimwe tujya dusigaza. Uravuga iki? అయితే చెప్పు. Yes uncle, he's always. Uncle, ibyo avuze koko ni ukuri. Course. Cyane mwabikora kimwe. మీరు అనుకుంటున్నట్టు Mvuze blood pressure, mwumva mwebwe ngo muri ndi kuvuga ngo Blinders. Bina Sprite. Then Ni ubwoko bw'inzoga. గురించి. Ndi kuvuga blood pressure. Brand ఎక్కడ దొరుకుతుందో? Nta brand iri muri blood pressure rero. Oncle, nawe urabeshya, nta brand, nta nzoga yitwa blood pressure ibaho. నేను. Ibigoryi. Phone చేసి కనుక్కుంటున్నాను. Ibintu bizi ko umuntu ahwera ari uko yanywa inzoga gusa, ntabwo yagira n'ikibazo cy'amaraso. వీళ్ళేంట్రా ఎలా ఉన్నారు? Sha, sinigeze mbona abasore nk'aba ngaba. Nawe nakubwiye ariko. నీలో ఉంది. ఏంటది? Ariko umwana si we amakosa asaye yego. ఆ మందుల షాప్ తీసేసి మందు shop We urashaka ngo ajye gucuruza imiti aho kugira ngo umushingire akabari. మొత్తం అంతా సింగిల్ హ్యాండ్ తో హ్యాండిల్ చేయాలి. Wamushingiye akabari ko akabari yagacuruza neza. Agadima. ఆ మందు బ్రాండ్ల మీద ఉన్న Umwana wawe rwose ibijyanye n'inzoga arabyumva neza cyane. Medicine బ్రాండ్ల మీద లేదు. చెప్పానుగా, అదే వచ్చిన చిక్కు. ఏం చేద్దాం మరి? Nakubwiye ikibazo hano, ikibazo ni ikihe? చేసేందుకేముంది, ఈ medical shop Twakora iki? ఊళ్ళోకి entry. Iyo umuntu icyo ashoboye nacyo atabasha kuba yagikora, nta kintu kibashoboye muri kano karitsiye kacu. లేదంటే నీ కాలేజీలో ఉన్న clerk. Rero uko nabwiye ngo ukora ibishoboka byose abanza amenye ubwoko bw'imiti, nibwo azagaruka hano muri karitsiye yanjye. Bitihise mu akazi ku kigo cyawe, ntabwo azangarukira mu rugo. పెట్టేసుకో. వామ్మో, సర్లే. ఓయా. ఏదో ఒకటి చేద్దాం. Reka ndebe icyo nakora. ఏమంటున్నారు అంకుల్, మా నాన్నగారు వైన్ షాప్ పెట్టిస్తారంట. Papa akubwiye ngo iki? Ajye kunshingira akabari? అబ్బాయి, Oya. నీకంటూ ఇక్కడ స్పెషల్ కోర్సెస్ అంటూ ఏమీ లేవు. Wa mwana, bisa naho nta kintu na kimwe wize. మీ నాన్న మొహం చూసి నేను చేయగలిగిందల్లా ఒకటే, ఓ 3-4 నెలల Icyo cyonyine nakora kubera papa wawe, పాటు ఓ junior doctor ugiye kuba assistant wa junior doctor దగ్గర పెడతాను. Mu gihe cy'amezi 4 kuri 3. Okay uncle. Okay, nta kibazo. Uncle ఇక్కడికి వచ్చింది ఆచరించడానికి. Bivuze ngo ngaho tugiye kuhaguma turi mu kazi cyane. Gusa ubundi wowe urinde ukora iki? ఎవడైనా బాగుంటే Njye ni social worker, ni umukozi wa rubanda. తట్టుకోలేను. Urebe. రేపటి నుంచి కాలేజీకి రా. Umunsi w'ejo nibwo akazi kazatangira. కలు మన హాస్టల్లో Hari umugore bita Arekeya. ఉండండి. ఇప్పుడు అలాగే మేము కలిసే Uwo ఉండాలి. mugore hakuno aba muri dortoir hariya, ugende umurebe ahantu haherereye umenye ngo ni biki. Uncle. None se uwo Arekeya tuzajya duhorana? Wambabariye kuko waretse kumvugisha amagambo menshi. కష్టపడండి రా. Twamukura hese? వయసు కుర్ర. Abari mu kazi by'iteka. వాళ్ళు ఎంత Aracyari muto nkawe. Education తో ఉండాలి. Ubundi abantu bato nkamwe mugomba kuba mwaragandukiye akazi. అయ్య బాబు. Sinzi ibyo babayeho. ఎప్పటి నుంచి వస్తారుగా, మా డెడికేషన్ చూస్తే మీకు Awe nuko utarambona ari mu kazi kose, ngenda tumika ntibagarure, numbona usumirwa. Uncle పదరా. Ahubwo reka ngende, reka ngende. Ni diregiteri hakuno w'ikigo. A progressive meeting. వీడిని చూస్తుంటే చిన్నప్పుడు మర్చిపోయిన బూతులు గుర్తొస్తున్నాయి. Hey, చాలా పెద్ద కాలేజ్ రా. Iki kigo ni kinini mwana. Baje ku kigo hakuno. పదరా. Musa. అలెక్కి ఎవరమ్మా? అలేఖ్య. Areke nindira ni uriya. ఇది కదా అంటే బాగుంది కదా. మన కాలేజ్ బయట రెస్టారెంట్ పెట్టారంట. అలెక్కి. Umva, hari resitora nshyashya Arekeya. చెప్పండి. దీని Iki. ఎలా ఉంది? Hi. Diregiteri yamwinze muri nawe. What form? Okay, ni ibijyanye n'imiti. Sir, ఏంటి సార్ అందరు నన్నే కావాలంటున్నారు? Wihangane, abantu bose baza bambaririza, niyo mpamvu. రేపు నాకు ఎగ్జామ్. Kandi mfite ikizami cy'ejo. అక్కడ ముందు ఓపీలో సహజ అని ఉంటుంది. Umva, hari umugore, hari umukobwa bita Sahaja. వెళ్ళి తనని కలవండి. Genda uhure nawe aho ari. పంపిస్తున్నావు ఏంటి? ఏం Batwohereje kuri Sahaja. సహజ ఏమనుకోదు. ఎరా. Ku kibazo kuri Sahaja. నిన్న సార్ నా Nibagende bahure nawe barakatsindwa. ఒకరు వాళ్ళకి మీటింగ్ పెడితే రాలేదేంట్రా? Ngo hari inama ihari ngo yo kutunyomoza sha. Personal problem ఉంది సార్. Ibibazo rusange byacu turi kuganiraho. ఈ సీనియర్స్ అంటే భయం లేకుండా పోతుందిరా. Mwe musigaye musuzugura abantu babakuriye. Sir ఉంది సార్, భయం ఉంది సార్. Ni ukuri turabubaha abadukuriye. ఉంది ఉంది మేడం. ఉచ్చబోసుకునే ఎంత ఉందా? సార్. ఉచ్చబోసుకునే ఎంత Ufite ubwoba se? ఉందా? Niba ufite ubwoba, kuki utinya aya mapantaro? పోయి. Bikore nyine, nyara niba ufite ubwoba, nyareho. Okay sir. ఇక్కడ పోసించాలి కానీ పోయి అక్కడ పోసుకో. అలాగే sir. Personal obligation అంట. So yari inyariye. College basics గురించి వచ్చాడు. Rebe, hano barimo banyuzura abantu. Medical shop. Ni abantu bamaze igihe kinini hano mu kigo cy'amashuri. Yari yanatangiye kwibuka. Ho, ho. ఆ లుక్ ఏంట్రా? Abaginga bamenyera baranze cyangwa? ఏదో భాషా buildup. Kuri kundeba bite byawe, wagira ngo ufite we uvaniremo se mwana? లాగా అనుకున్నాను. Narigeze ngo namwe ngo nkuvaniremo. రేయ్. We. రేపటి నుంచి ఫార్మల్స్ లో కనిపించు, ఓకేనా? Guhera umunsi w'ejo. వీడిని సహజ దగ్గరికి వెళ్ళమని. Areke yatweretse ko hasahaja. అలే. Kumbe hakuno Arekeya. సహజ దగ్గరికి ఎందుకు వెళ్ళమన్నావు? నువ్వు చెప్పలేవా? Kubera icyo ubohereje guhura na Sahaja? నేను వాళ్ళకి అదే చెప్పాను సార్, కానీ Nawe mbabwira gume hariya banga kunyumva. Padan- Bahita bazamuka. ఇది పదండి. Ngwino, ngwino, ngwino. చూడ్డానికి బాగున్నావు కదా సహజ అనేసరికి Ntabwo ajya kubona ko twohereza abandi basore basa neza kuri guhura na Sahaja. నిజంగా అంత అందంగా ఉన్నానా? సిగ్గులేదా? Koko se nsa neza ra? Genda wakidumbariwe. ఇక్కడే వెయిట్ చేయండి, 10 మినిట్స్ లో వస్తాను. Kuva mutegereze iminota igera ku 10, ndaje. నువ్వు సహజ అన్నప్పుడే ఇలా జరుగుతుందని తెలుసు. Urebe. Hano bari hano siba neza. Sahaja hakuno ni icyamamare. ఆ అమ్మాయి పేరు లాగే Sahaja hano hose yabaye Sahaja. తప్పిస్తుందా? ఇదే పబ్లిసిటీ మన ఊర్లో మనకు జరగాలంటే Ku minimum bipapuro byamamaza 10,000 ఖర్చు అవుతుంది. Bisaba hafi 10,000 kugira ngo umuntu yamamaze, ariko ndi kubona ahantu hose agiye amanitse. Sahaja abe Sahaja. ఒకసారి ఎలాగైనా Kigakono. వదిలించేసుకున్నాడు ఏంటి? Tujye kubona Sahaja kureba umusore yagiye kare. ఓకేనా? Okay sir. Hakuno hari utubwa twiza tw'uduforomo, hakuno yaje muri koleje. ఇచ్చాను sir. Nakubwiye ngo ikintu bita ubuganga cyatembere mu Buhinde, n'abaganga bose uzajya ubona barenze. Buriya mu Buhinde niho hantu hambere aba ikijyanye n'ubuganga giteye ubwoba, ikintu cyitwa ubuvuzi bafashe hasi hejuru gusa. Ugasanga mu Buhinde naho nta kandi kazi wasanga kabisa, biba bigoye. Mu Buhinde buriya nibo bantu bagira abantu benshi b'abashomeri. Ndetse kandi mu Buhinde ntibazagukange kuko ubona bakina udufilime ahantu heza ngo Abahinde bararenze, nibo banyamwanda ba mbere ku isi. Yaje hakuno, ubonye umukobwa mwiza hano uri kuvura akana. We ngeze hano nkwereke akana ari kuvura, gusa karababaye. Umusore yabirebye we. బాబు ఒక్క ఐదు నిమిషాలు. Usoose urinjira mu minota 5, uretse tuba dukora amasuku. Irareba. Hano hari umukobwa uri hano arimo aravura abarwayi, yafashe hasi hejuru. Igisore nacyo kitakivayo. Kana kari hano kihebye, reba neza kana hakuno. Umukobwa kureba, niwe utumye umuntu aseka cyane cyane. Dean గారు. అది Madiregiteri, okay, jya kuri admin block, ntaribi. సహజ. Sahaja. Dean మిమ్మల్ని కలవమన్నారు. Dini yamiye ngo nse mpure nawe. Me Diregiteri, AD inshuti yawe irihera. Pathology పెట్టు. Urabona se ariyo nshyira nashyize mu mufuka, aribona ariyo njunitse. పిచ్చి నాకు. Kigoryi. Regarding ఫార్మకాలజీయా? Eh, waje kwiga ibijyanye na farumasi, pharmacology, yego. మీరు B pharmacy చేశారు కదా? None se wasoje kwiga ibijyanye n'imiti? ఆ, మరి కొంచెం దీని గురించి ఐడియా ఉంటుంది కదా? Bivuze ngo byanga byakunda ufite iby'ibanze ubiziho. Dolo, Zincovit. Dolo, Zincovit. అవి Wa mugabo we. నీ నేమ్స్. Ayo ni amazina y'ibigo bikomeye. ఏమన్నా తెలుసా? Ntabwo ari imiti iyo ngiyo. తెలియకే కదా ఇక్కడ వరకు వచ్చాం. Ah, niyo mpamvu uri hano nyine nje kwiga. Company sir, tablets కావా? Eh, kumbe ntabwo ari imiti cyane. Yaje hakuno, telefone irasona. Re, నీకేమేం తెలుసు రాయ్. Babandika hakuno. రండి. నాలుగు రోజుల నుంచి జ్వరం అమ్మా, తగ్గట్లేదు. Iminsi 4 mfite umuriro. Test ఏమైనా చేయించారా? లేదమ్మా. Amaraso yose barasuzumye. Fone irongera irasona. Kandi ahangaha telefone iri gutesha umutwe abarwayi. Amafone yawe. ఇవ్వు. Amafone yawe. ఆమ్, Fone irongera irasona. అనయా, 30 ml. Muvandi. 50 ml water. Harya ufashe amagarama 50 y'amazi సరిపోద్ది కదా? ukavanga amagarama 30 ya rukoro, sibyo ntibyemerera? Sawa, biremera. అసలు ఏం రాసావు ఇటు ఇవ్వు. Nyereka ibyo uri kwandika turebe. అసలు ఉన్నా. Uretse gato ari kwandika ibya nyuma. Ethyl alcohol, methyl alcohol. Etanoro na metanoro. ఇంకేం గుర్తులేవు కదా? Bino bintu ni ibiki? Bya ni by'inzoga gusa. అది కూడా. Erega rukoro Reka no mu miti kwikorera irifashishwa. Ah, hari imiti birimo rukoro, byo ni ibya nyabyo, nako imyinshi ahubwo yose. ఈ medicines తీసుకుని Jya kuri farumasi. ఆవిడకి ఎప్పుడెప్పుడు ఏమేమి వేసుకోవాలి Ufate ino miti clear గా చెప్పు. Wihereze no mu mama, hanyuma umusobanuro ukuntu azajya ayikoresha. Njyewe se eh. Rebe. ఇది పరగడుపున అమ్మా. Uyu nguyu uzajya uwurya mbere yuko uzajya unywa mbere yuko urya. ఇది పడుకునే ముందు. Ahangaha unywe mbere yuko usinzira. ఇది పడుకున్న తర్వాత. Uyu nguyu nawe urye unywe nyuma yuko usinziriye. ఉంటా. Akira urabeho. పడుకున్నాక అలాగే. Buretse ariko muzajya munywa maze gusinzira. మీ ఆయన ఏమన్నమ్మా? Eh, nyine uzajya ubwira umugabo wawe ugutamike wasinziriye mu kigo. వేసుకుంటాలే. ఏదో. Sawa. ముందుకు చేస్తూనే ఉంటారు బాబు పొద్దు Uriya muntu umuhaye imiti ira eh. గల బతుకుంటుందా? Gusa ejo azabyuka ari muzima. పద. Ni ikigenzi iki kiramuzi. ఇక్కడ చూడడానికి ఇంత క్లాస్ ఉంది కానీ ఒక్కొక్కటి దైత్యం వింటుంటే Mani, మామూలు hano hantu ni heza cyane rwose. Satisfaction రావట్లేదురా. Kwa muganga abantu bafite ibibazo byinshi, hano hantu niho numva nakigumira. Icyo wibuka kiri ahantu bari babaye niho giseka. నా జీవితం Kwa సరిపడా muganga nyine hahura abantu babaye n'ubundi. దైత్యం అంతా ఇక్కడే ఉందిరా, నేను ఇక్కడే ఉండిపో- Hano hantu niho hantu hanjye rwose, nzahaguma iteka ryose. యాభై ఏడుతున్నావే ఈ ఎగ్జామ్ పోయింది. Kuri kureba byagenze bite? Natsinzwe ikizami. Kiraseka ikigoryi. ఎరా అంత సైలెంట్ అయిపోయావు? పొద్దున Baricecetse. చొక్కలాగమనలేదు. మంద కాని ఊరు. No mu gitondo ingeso maze ukuntu imeze. No. Genda muginga anga ntabwo turi iwacu. జారిన చేయి జారిన పరుపు Tugomba kwitwararika ఇక్కడ. Imyitwarire dufite mu rugo iwacu, basi ntitwigaragaza nka kugira ngo batwubahe basi. కానీ జరిగింది అనుకోరా, నువ్వన్నా ఖాళీగా ఉంటావా? ఊరు Nibansuzugura kigoye, ndabizi uzagenda uneze abantu mu cyaro, ntabwo uzaziba. మొత్తం తిరిగి తిరిగి Uzagenda urakoze igihuha. అంటామే. Baramusuzuguye. సహజం చూసావరా? చూడలేదు. Babonye Sahaja? అంత ఉంటదా? Wapi, ni mwiza se. అందం మనం చూడని అందం కాదు. Nta kintu kidasanzwe mwana. అందం గురించి వదిలేసి Ariko gusa ni mwiza pe. చూడటానికి పెద్దింటి అమ్మాయిలా ఉంది, చదువు Aturuka nk'umuntu uva mu bukoma cy'avoka mu muryango ukize. ఉంది. Ikindi yarize. Show లేకుండా ఇంత సింపుల్ గా ఎలా ఉండగలుగుతుందిరా? Gusa ntabwo akunda ibintu bikabije, ntabwo akunda nyine ibintu byo gutwika bimwe by'abana b'iyi minsi. నువ్వు చెప్పిన దాన్ని బట్టి నాకు ఒకటి అర్థమైందిరా. Hari ikintu ntangiye kumva. ఉన్నా సరే సౌండ్ రాకుండా నడిచే రకం. Ni wa muntu udashobora kuba mwahuza we nawe. తను. We ni wa mukobwa udakunda nyine ngo uhahiye wambara ibintu bishashagirana. అది మెడలో ఆర్గాస్ గోల్స్ కనిపించడం కోసం పై రెండు గుండెలు చించేసిన రకం. Ibyo byari byo kuba wafungura udupensi ngo umwereke agatuza nawe ntabwo byakora. నువ్వు Werekana n'udushanite twawe twa make, bivuze ngo mwembi babiri muri abantu babiri batandukanye bari ku ruhande rumwe. ఆపుకుంటున్నావు కదా నవ్వు ఛే, Wakisekeye ko mbona ushaka guseka ukaseke nuza ko mutambaye ibiceri byanjye. మర్చిపోయా. Ah, twari twibagiwe mwana. ఖాతా రాసుకో. ఏం పేరు రాసుకోమంటారన్నా? షో. కాదు శౌర్య, వీడికి మాత్రం అసలు ఏమేమి. Banyita shuri yawe, ufate igitabo cy'ideni hakuno uzajya unyandikamo. అదేం లేదులే అన్న అన్ని. Bizinesi sha byaranze hakuno, iyo byanze kigiriho giseka. అవరోధాలే ఈ కారణాలన్నీ తోడు Mbegura n'ibibazo byinshi mwana. ఆ అమ్మాయి నన్ను వదిలేసి వెళ్ళిపోయింది భయ్యా. Umukobwa yaranyanze. ఆ అమ్మాయి ఇప్పుడు ఎక్కడ ఉంటుంది? None se ari? వేరే వాడిని పెళ్లి చేసుకు. Yigiye iwabo, agiye kuba yashyingirwa undi muntu. ఎహె, తన గురించి కాదు, సహజ గురించి. Oya pana, umwana uva nivuga Sahaja. అదిగో ఎదురుగా ఉన్న black. Sahaja aba muri iriya nzu yo hakurya hariya. ఆ బ్లోకా? అవును. Uriya buroke iriya hakurya hariya. Thanks భయ్యా, thank you. Urakoze mwana umusa urebe. పొద్దు నుంచి చాలా వాటర్ వేస్ట్ చేసావు. Si uri uri kumena mariya wana kuko uri kurira ikigo ryaguno. బాబాయ్, ఇక్కడ Anko yego. సహజ అని ఒక అమ్మాయి చదువుకుంటుంది. Umuntu bita Sahaja wiga aha ngaha uramuzi? అంతుంది. Ah, ndamuzi. Testundi. Wenda kubyibuha muremure. తను కాదు బాబాయ్. Apana uwo nguwo. రోజుకో రోజు బండి మీద దింపుతాడు. Buri munsi abasore bamuzana aha ngaha ubyibushye. First life ఇంకేమైనా Apana uwo. ఒకసారి ఆలోచించు బాబాయ్. మనం అందరినీ Ni kuvuga utuye aha ngaha muri dorotwari. Cover చేస్తామే అగో ఆ పిల్ల. Gasuri uri kuvuga. ఎక్కడ బాబాయ్? Areza hakuno ni igisore umukobwa hakuno bakibona, arambonye. Ah. Yewe yewe. Hi. Bite? అక్కడే కూర్చో. Ah, icara hakurya aho winyegera winyegera. Night అక్కడ నీకేం పని? Mu ijoro akoraga ibiki mu ijoro ryahise? Ijoro ryahise se? హా, డ్రగ్స్ గురించి ఏదో చిన్న డౌట్ ఉంటే వచ్చా. Ah, urebye ijoro ryahise nyine nari mfite amatsiko, numvaga ari utubazo nshaka kukubaza. నిన్ను అలేఖ్య దగ్గరికి వెళ్ళమంటే Wagomba kuba uri assistant wa Arekia. నా దగ్గరికి వచ్చావేంటి? Kuki waje kundeba? తప్ప స్టడీ మీద focus Numvaga uriya mukobwa nta kintu cya danger, mbura akunda ibiryo kurusha imiti. లేదనిపిస్తుంది. నా కెరీర్ తన చేతి. Nta kintu kimuri burasa namwigiraho igikombe avuga ari hakuno ahora arya ko. సహజ. Saja. వచ్చారు. Papa we yaje kukureba. అంటే నాకు మామయ్య. Ah, bivuze ngo ni data bukwe kirakiri hakuno. నన్ను కదా ఇదిగో బెదరా Avandi. ఉన్నాయండి credit Mwana, card ufite nk'ibihumbi nka 40 se ngo ngurize mwana? Bill కట్టాలి ఇలా Nkeneye kwishyura ideni mfite. కట్టాలి ఇచ్చేస్తా. Nzajya gusubiza igitaraganya. లేవు భయ్యా. Ntayo mfite mwana. Uyu ari kuburuka hakuno. ఓ cinema గుర్తొచ్చింది భయ్యా. Ah, hari filime nibutse sha. కర్మ అమ్ముకుని డబ్బులు సంపాదిస్తుంటాడు. Ndetse uwo muntu yari kugurisha intanga ze birakunda. అలా మనం కూడా ఇచ్చేద్దాం ఏమైనా పార్టీ Gusa wanshakira umuntu wanguriye intanga. ఉంటే చూ Nzaguha amaye y'ubukomisiyoneri. ఇటుగా ఉన్నాయి. Shakira umuntu uzaha inanga. Arakireba. ప్రపంచం మొత్తం infertility Kabone niyo mu gihugu తో బాధ mu isi yose nabo bari ingumba batakibyara. పడినా మీది మాత్రం ఎవడు Nta muntu wakemera inanga zawe pe. Waki. నాకేం తక్కువరా అసలు నా గురించి తెలుసా? Wowe uranje sha. Full bottle ఎత్తానంటే Ibaze umuntu ubasha kunywa ikaze yose nkayimara. తెంచకుండా తాగుతాను ఒకవేళ ఎవరి దగ్గర Sinsinde. అప్పు తీసుకుంటే నా వెనకాల కుక్కలా Waba uzi ko nguza abantu amafaranga nkabambura, umva ibyo ari kuvuga ngo byatuma bagura inanga ze yewe. ఎవరికి ఇవ్వను సోషల్ Jewe iyo umuntu ngurije agomba kunyirukanka inyuma nk'imbwa, ntabwo namwishyura ataranyirukanga inyuma nk'imbwa. Responsibility కూడా ఎక్కువ నాకంటే Jewe ntabwo nsanzwe. ఎవరైనా గొప్ప దొరుకుతాడా? Wakora umuntu nkanjye. చూడు భయ్యా ఒకవేళ ఓకే అంటే రోడ్డు మీద తేనె మినిట్ అమ్మేద్దాం. Mwana umusa basi twapfa kugurisha kimwe cya kabiri, twagurisha n'impyiko. నేను పోతాన్నా. Wandetse njye nyine mwana. భయ్యా. ఏంది భయ్యా మీ వాడు? పోను మా వాడి చెప్తే ఉసుకు పని చేద్దా? నాదేంటి? నీకు నమస్కారం భయ్యా. Wanese ngiye ukagenda. రా, నీ గర్ల్ ఫ్రెండ్ నిన్ను వదిలేసి Sha nkabona impamvu chérie wawe yagusize. వెళ్ళిపోయింది. నా గర్ల్ ఫ్రెండ్ వదిలేసింది అందుకు కాదు భయ్యా. Chérie wanjye ntabwo yansize ఎందుకు? ku mpamvu wowe utekereje. నా పేరు నచ్చక Kubera iki se yagusize? Kubera ko adakunda izina ryanjye. Atul. Witwa nde? Kabutura. Atula. Kabutura. Hey, నలుగురు నేను ఎలా పిల్లలు తెలియక వదిలేసి ఉంటుంది పాపం. Sahara yagize zo guhamagara mu ruhame pe. ఊర్లో అంటే చల్లగా బీరేసుకొచ్చిన వాళ్ళంటారా? ఇక్కడ బాగానే ఉంది Ngiye kunywa byeri nk'ibisanzwe. కదా, నువ్వు నేను అతులు గాడు. Ahangana Ay. atarajya kure. ఆ, Uyu ni nde? నేను సంతోషంగా ఉంటే అసలు తట్టుకోలేడు. Uyu niwe muntu wenyine utabasha kumpa ibyishimo nk'uko mbishaka, ariko uri inshuti yanjye. Upma తింటారా? వద్దు. నేను తింటాను. Hakuno. మా డాడీ చేశారు. Papa wanjye niwe wabitetse, okay. ఈ ఊర్లో ఉంటున్న హాస్టల్ ఎందుకండి? Mwese niba uturuka muri uno mujyi, kubera icyo utuye muri dortoir n'ahanga ucumbitse mu kigo? కాదు. Ntabwo iwacu ari hano muri uno mujyi. ఇక్కడి నుంచి 50. Muri kilometero nka 50 uvuye hano. ఏదో పని మీద వచ్చినప్పుడు ఉప్మా గిన్నె ఇచ్చేసి వెళ్ళి ఉంటారు. Papa we niwe wamusura bya buri munsi se, urumva? వేరే పని మీద కాదు. Papa wanjye aba afite akandi kazi. Upma ఇవ్వటానికే వచ్చారు. Papa wanjye ibye ni uguteka n'ubundi. పర్లేదండి, మళ్ళీ ఊరు నుంచి అంటే కష్టం కదా. అంటే నాన్న నన్ను చూడకుండా ఉండలేరు. Papa wanjye ntabwo ajya ahora aza guhura nanjye bya buri munsi. అందుకే Niyo mpamvu 2 days కి ఒకసారి ఆయనే వచ్చి వెళ్తారు. Yashatse impamvu zo kuzajya aza kundeba bya buri munsi, buri minsi 2 papa wanjye akaza kundeba. Class ఉంది, రేపు కలుద్దాం. బాయ్ అండి. Rero mfite ishuri, tuzahuza ejo. పూరీలు చేస్తారా? Sha papa wararenze mwana. వస్తానండి. ఫోన్లో అతులు గాడు తీసుకెళ్ళి. Bari hano, kuba ari hano, kuba ari hano. Cutout correct है तो कोई Ariya musore. के भी perfect लगता। Shawe, iyo umuntu afite umubiri mwiza burya n'ibyo yambaye byose biramubera. Umukobwa hano, nta musore. 57. Ibiro 57 kombe yako. సెంచరీకి just miss భయ్యా. Mana nyagasani, niwe muntu unywa inzoga ufite ibiro byinshi. ఏంటి భయ్యా వెయిట్ అలా పెరిగిపోతుంది? Kuba uri kubaza kwiyongera ibiro byawe. నా మిషన్ సరిగ్గా పనిచేయట్లేదు. Imashini imenya yapfuye. Umva, ntabwo imashini yapfuye, ahubwo uko mbonye umukobwa kwereka hakuno. Ikigo rya hakuno, kabadi kabadi, iyo ni football ntabwo ari kabadi ikigo rye. ఇప్పుడు మీ కోర్స్ అయిపోయాక హాస్పిటల్ కడతారు Habyo కదా? yaravuze ngo uzubaka ibitaro nurangiza ku mashuri yawe, yewe. కట్టాలనుకుంటున్నారా లేకపోతే ఎక్కడైనా పర్లేదా? Mbese ufite ahantu uzubaka ibyo bitaro mu mutwe wawe? Place తో ఏం పని? Ikibazo si aho nzabyubaka. Service ఎక్కడైనా ఒకటే కదా. Ikintu cya mbere ni uko serivisi nzaba mfite nzaba ngiye kuyihereza abantu bari bose bahari, ko bashaka kuzubaka ibitaro akajya afasha abantu barwaye barembye agata ebe. Fix రా. Byose byakemutse. అరే, మన మెడికల్ షాప్ పక్కన ఒక 200 గజాలు ఉంది కదరా. Hari ikibanza kiri hafi na farumasi ya papa. అది కొనేసి హాస్పిటల్ కట్టాలి. Ngiye kukigura nyubakamo ibitaro. Combination మామూలుగా Ubwo icyo gihe iduka ryanjye rizaba rituranye n'ibitaro bya chérie wanjye, bizaba ari agatangaza. ఏడవడం అరే ఏడవకరా. Kuri kureba iki so? Hospital బయట ఎక్స్రే అన్నా లేదా Hafi aho ngaho uzubake n'isuzuma rihari. Blood test centre అన్న Ubwo పెట్టుకుంది. bizaba ari hafi n'ibitaro, ntuzagire ikibazo. Advantage ఉందరా. Wirira. అని చెప్తున్నానా? Aya mahirwe nawe uzabyaza umusaruro. జరిగిన బ్లడ్ టెస్ట్ లో తెలుస్తుంది. Jya wiga ku bantu barwaye, umenye icyo ubigiraho. అయిపోతుంది. Nawe uzabigeraho mwana. రక్తం పీల్చేచ్చనమాట. ఒరే అతుల్, ఈ విషయం విన్నావా? Iga ryakora. ఈడ్ happy. Kwereka hakuno. Black sari వేసుకోవచ్చు ఒకసారి. Kubera icyo utakunda kwambara sari y'umukara ngo ni ya myenda ya myitoro yabo y'imikara. MBBS అయిపోయాక ఏదో ఒక స్పెషలైజేషన్ చేస్తారంట కదా మీరు? Cardiology. Ese uzaba ari specialist mu biki mu bijyanye n'urangiza amashuri? Cardiology, ibijyanye n'umutima. Heart కి సంబంధించిందిగా. Hariya n'ibijyanye n'umutima cyane. మీరేం చేయబోతున్నారు? Pulmonology. We hariya uzaba ari specialist mu biki? Pulmonology. అంటే పళ్ళ డాక్టర్ అనమాట. Mbese ibijyanye n'amenyo ra. Ikigo rya kuno ko baganira, hari utabyishimiye hakuno. Medical shop college బయట ఉండాలని చెప్పాను కదా. Sinaguhaye gasopo? Ah? Ukinjira hano muri kino kigo. లేరా మూలకెళ్ళి కూర్చో. Haguruka, jya agomba kwicara, haguruka. Urebe. కదా తినేవాళ్ళని. Aracyari kurya, yimubangamire kabanza arye. కూర్చో, ఏం కాదు. Mubanze mwicare musoze. కూర్చో. Mwicare. సరే కానీ. Okay, sa murya nabwira iki abandi hakuno? Urebe ni abantu bamaze igihe kinini mu kigo, n'abaruru baba banyuzura. करके बहुत बड़ी गलती Twakoze ikosa rihambaye. कर दी है। जूनियर होकर के सीनियर को आंसर करते हो। Gute mwatinyutse gusubizanya n'abansi babakuriye? अब से होगा तुम लोगों का। Unnecessary అవుద్ది. Ikibazo cyabe ni ikibazo kidasanzwe. రాజుని individual గా Tugombe dusaba imbabazi abadukuriye cyangwa abansi bamaze igihe kinini muri icyo kigo. అదే ఎక్కడున్నా urgent తీసుకురా. Saja mugene mumuzane. తప్పేం లేదు. భయ్యా ఈ Ikosa ni iryanjye. Senior కి జూనియర్ కి మధ్య జరిగే గొడవ. Aya ni amatiku ari hagati y'abantu bamazemo igihe gitoya n'abantu bamaze igihe kinini mu kigo, wibyivangamo. We nyumva, we kabutura kwica hakuno. ఈడేంటి గొంతు చేసుకున్నాడు? Ujye usakuza. Uriya ni kabutura wacu tuzi cyangwa? Uriya ni kabutura Sahaja. దానివల్ల మొత్తం bad Bitewe wowe, తీసుకోవాల్సి వస్తుంది. Ikigo cyose kigiye guhura cyangwa itimu yacu yose igiye guhura n'ingaruka z'ibyo wakoze. Individual గా sorry చెప్పమని. Bari kubwira ngo ugende usabe abasiniya, ubasabe imbabazi abamaze igihe kinini muri kino kigo. దీనికి నాకు- వెళ్ళడం ఎందుకు? Kubera icyo ushaka guhindura ikigo, kuko ushaka kuva hano. అయినా ఫ్యాకల్టీకి కంప్లైంట్ ఇద్దాం. Reka tugere tubarege ko bari kutunaniza. Batch అంతా సఫర్ అవుతాం. Sinshaka ko itsinda ryanyu ryose rihura n'ibibazo ngo ni ukubera njye njyenyine gusa. Ko yahise apanga kwegura, bitekerezaho nanone. Ceceka rebe. Kanya hakuno hari uwasaga ibaruwa yandikaga yo kwegura ngo ave muri icyo kigo. Hakuno areca urakwera iki? Ceceka, ngwino nkwereke inegire. White shirt ఉందా? We muzane ishati y'umweru. Iki cyabonye yarakaye kimenya ko bakeneye ishati y'umweru, arwana uko yambaye ishati y'umweru gusa. We wambara kangahe ku ishati yawe? White shirt ఉందా? Ufite ishati ya L mwana, L ndende. ఇంపార్టెంటే. Ibi byose ni ingenzi, wabisomye neza cyane. ఒక 5 నిమిషాలు మాట్లాడాలి. Umva, hari ibyo nshaka kuganiriza ibiki. ఇక్కడ కాదు. Ngwino tuganira, pana hano rebe. ఏదో మాట్లాడాలన్నా. Ushaka ko tuganira ibiki mwana? ఏం మాట్లాడాలో మనసులో సెంటెన్స్ ఫామ్ చేసుకో. Ndacyashyira ibitekerezo byanjye ku murongo ngo mbanze bikubwire nitonze mu munota. Mwana, ushaka guhangana nanjye cyangwa? నా గురించి నా బ్యాక్గ్రౌండ్ గురించి నీకు తెలీదు. Ese waba uzi uwo ndi ubundi? ఎలాగట్టమొద్దు. Wikina imikino n'urupfu mwana. ఇంకా ఈ డైలాగులు వాడుతున్నారా భయ్యా? Uracyakoresha imigani ya kera ngo no gukina n'urupfu se? Sorry. Okay. Show చేస్తున్నాను కాబట్టి చెప్తున్నా. Umbaje niba nshaka guhangana nawe, sibyo? అయితే చేయలేదు భయ్యా. Oya, nawe icyo nahisemo. ఇలా షో చేస్తే ఎలా ఉంటుంది చెప్పు. Ahubwo nanjye reka umukino wanjye sasa, hari wasanga ari waza kubera muzima. Clarity వచ్చి కన్విన్స్ అవుతామో చూడు. Ahari wenda ndaza gukoresha ibimenyetso by'umubiri, wenda uraza kubyumva neza cyane. నేనేదో ఈ నాలుగు గోడల మధ్యలో మ్యానిపులేట్ చేస్తున్నాను అనుకో. Uracyaka ndi gushaka gukoresha mu buryo bw'ibanga rikomeye. For suppose ఇదే Urugero. నలుగురు మధ్యలో జరిగిందనుకో. Hari ibyo tugiye kuganira ahangaha nashaka ko bijya hanze. For my visualisation. Uko njye mbibona nuko nimbajira, sibyo? Urebe murara hakuno. ఆ సౌండ్ విన్నావా భయ్యా? Urumva urwo rusaku rw'abantu bari kunkomera amashyi? మనల్ని Biri kunyongera umurava, ndumva uwanyegera imbere namutimbura. అయ్యి Imbaraga ziri kwiyongera. కొనుగో స్టార్ట్ అవుతుందన్నమాట. Nkumva ndi gushyuhaguzwa bya buri kanya, rebe. అప్పుడు ఇమ్మీడియట్ గా మన కాస్ట్యూమ్ వైట్ అయిపోద్ది అనమాట. Ndagira ngo muzane ya shati y'umweru. Uyu musore yambaye ishati y'umweru bagiye gutimbura abantu. We ngo nawe ajya atambaye ikintu cy'umweru hejuru, ishati y'umweru, rebe. Umukobwa areba, ari kumubwira uko abyumva mu gihe byaba bigiye hanze ibyo baganiriye hano. Kureba neza hakuno mo bebe, si ureba ko wambaye ibintu by'umukara? Ubundi mu nkunda abagore bambara imikara. నీ గురించే కదా ఇదంతా, కనీసం నాకు నచ్చిన కాస్ట్యూమ్ చూసుకోవద్దా? Umva rwose, ibyo ni ibye, nshaka kukubona wambaye umwenda w'umukara. భయ్యా. Mubandi. నీ బ్యాచ్ నీకు ఉంటది కదా. Ndabizi ko rero uzaba ukuriye groupe yawe, ufite groupe yawe, sibyo? Madam దయ వల్ల మెడిసిన్ గురించి ఐడియా వచ్చింది కాబట్టి కొట్టిన పిమ్మట Nshimiye ko mwabashije kwitoza neza. Ibyo ndi kubabwira muraza kubyumva. Prescription ఇవ్వబడను. Ariko nimara kubatimbura muraza kumva neza ibyo nababwiraga. Nabibabwiye mu marenga ntimubyumve. Reba hakuno musore hakuno kubabwira buryo si nibatumva ibyo ari kubabwira araza kubatimbura. Hey! Hakuno abishyira mu bikorwa yihuse. Kipe nzima, rebe ni umururu mu kazi. Diclofenac తిన్నాక పొద్దున ఒకటి రాత్రి ఒకటి. Diclofenac niwe muti wonyine uraza kuba wakiza uriya muntu, kandi agiye urya nyuma yo kurya ibindi biryo. Try చేయి. Ndetse baramutera tramadol, ni imitsi. Hakuno ni ugukubita kubwira n'umuti uraza kukuvura, urebe. Ho, ho. Bano bagakoma mu mashyi. Ubundi uyu niwe. డెరిఫ్లిన్ మిరాల్. Dereflin na Mirol, kabiri ku munsi. Ndabeshya rata muganga, ntabwo ubeshya. Do jya. Gisi. Ho, ho. Ye, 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 ye. Witeguye ute gutanga ibyishimo kuri ibi bitaramo bibiri? Niteguye neza 100%. Kugeza ubu nababwira ko ubu turi gukora uko igitaramo tuzagikora, kugira ngo wenda abantu banabyumve, mbigire bisobanuye neza. Ubu twatangiye gukora repetition, ariko dukora uko igitaramo kizatangira kugeza uko kizarangira. So byumvikanisha ko amezi 2 mfite igenda tayari cyane kuruta uko abantu babitekereza. Ariko nanone burya ibikorwa biruta amagambo. Abantu bazaza bazabibona. Mu bantu bari bifuje impinduka harimo abafana bagusabye ko haba igitaramo cya kabiri, hakaba n'abifuje ko wenda washyiraho n'ubundi buryo bwo kwitabira igitaramo nka Miss na Naomi yavuze ko, sorry, yavuze ko watekereza kuri dress code, ku buryo wenda bishobora kuba ikintu kigari cyane nka za Coachella cyangwa se ibindi bitaramo bikomeye. Wabivugaho iki? Ni igikorwa cyiza, ni igitekerezo cyiza muri rusange, kandi turi kugitekerezaho kuko twarabibonye. Nibaza ko nabyo tuzabivuga muri ibi bigiye kuba, ko urumva dufite amezi 2 y'imyiteguro, imyiteguro itandukanye, tuzageza no gukomeza namwe kubaganiriza no kuganiriza abafana n'abakunzi bacu. Tunavuga ko icyo ni igitekerezo, tuzabaha amabara bahitemo ahubwo ayo bumva twakwambara nitubona koko ari ikintu bifuza. Nabwiye ko igitaramo ari icyabo, ni icyacu, ni celebration, tuzabikora rwose. Yego. James, hanyuma ubwo mu bijyanye na playlist uzita ku ki? Nzita ku indirimbo, ni nyinshi, ariko nzita ku ndirimbo yose ishoboka abantu bashobora kuba barakunze. Kandi umwanya wo urahari, ko nta ndirimbo tuzaririmba igice, tuzagerageza indirimbo tujye tuyiririmba. Hari umuntu warakunze nka verse ya kabiri, ariko waririmba igice cya mbere, yenda n'uririmba icya kabiri akumva indirimbo ye ntiwayiririmbye. So ndagira ngo nzakore igihe cyose gishoboka, ariko nkore n'indirimbo mu buryo bwose bushoboka, ku buryo tuyenjoyinga, niba ari indirimbo abantu bakunze ibanezereze. Ubushize P Fla yinjiye muri BK Arena kubera ubwa mbere, kuri inshuro nabwo tumwitege? Nkuko nabivuze n'ubundi, hari aba artiste bazagenda bazamo, kandi nibaza ko P Fla birumvikana ko atari mu bahanzi baburamo rwose. Yeah. Murakoze cyane. Murakoze. Mwakoze cyane rero, mwakoze kubona. Thank you so much. Hano ako wenda hariya ntibigende neza kumvisha ko icyo umuntu aba yikoranye n'umuntu wo hanze kugira ngo audience y'iwabo ikwakire. Ubu ngubu biri kugenda bikunda, sinavuga ko bitari kugenda bikunda, ariko ugenda mu gihe cyo kuzikora bisa naho bitahise byoroha muri icyo gihe. So ariko njye ntagiye kure, muri rusange namwe nishakira hano cyane. I'm thankful, to be honest. Ntabwo rwose indirimbo zo hanze bibaye ko nyikora nayikora, ariko ntanabibabwira hano ntubabeshye, si n'ibintu ndi gutekereza ko ngiye guhita nkora. Bibaye byaba, ariko natekereza ko gukora indirimbo hano nziza cyane, ariko nkunda ko indirimbo yari nziza abantu barayikunda, n'abantu bayikunda n'abandi bakayikunda. Ikindi nabonye ko gisa n'ikijya kingora maybe kucyumva no kubona uburyo njye nagikora, ni umwanya umuhanzi mugiye gukorana utari uwa hano aguha. Nacyo cyagiye kibamo imbogamizi ko twagiye dusa n'ababigerageza, ariko niba ushobora kumpa umwanya muto muri studio, njye nta kintu nkoramo, kumva nshaka nyine dukora ikintu tugira umwanya. Icyo nacyo navuga ko iyo rero wumva ibintu nk'ibyo ugenda wumva bitari ibintu wajyamo cyane, ariko génération ihari ubu ngubu iri kubishyiramo imbaraga, ni inyuma yabo. Icyo bazagenera yaba mu bijyanye n'ubufasha ubwo ari bwo bwose, niyo bwaba bw'amafaranga, kuko ndabizi ko ari ikintu cyiza tutari kuba nasupportinga kugira ngo icyo kintu bakigereho, kuko niho imbaraga nyinshi bari kuzishyira. So, ndabibona kandi ndabyishimira. So tugiye ku bibazo bijyanye na Arsenal na PSG, zose ni Visit Rwanda. Njye rwose ndaba ndimo hagati, abatsinda amahirwe yabo baze kugira amahirwe yabo. Ikindi yenda kugira ngo kijyanye na kiriya, hari ikindi cya gatatu. Yego. Ntabwo ubu ngubu ndabitekereza, ariko ni igitekerezo cyiza. Bruce arahari yabivuze, n'ubundi twaratangiranye. Nibaza ko ubwo ari movement ihari, birashoboka ko natwe twabigira, ariko dukunda no gufata umwanya ibintu byacu tukabirebaho twitonze, kuko nabyo tuzabireba uburyo twareba niba bishoboka cyangwa bidashoboka. Mu myaka 20 rero, njye ntabwo nigeze mba umuntu wafashije umuntu umwe ukundi ngo mufate muzamure, ariko nafashije benshi, nafashije benshi cyane, financially, mentally. muri studio kwandika byose, ariko ntabwo twigeze tuza hano ngo tubivuge. Yego, ariko bo barabizi mu mutima, kandi nicyo kinshimisha iyo bagusabye ubufasha ukabubaha. Abantu benshi bakunze kuvuga ko ntaba mpari cyangwa ndi mu bindi, ariko buriya ba artiste turabana cyane kandi tukajya inama. Iyo banyeneye bangisha inama mu buzima busanzwe cyangwa mu bindi, ukaba nkabandikira, nabo nandikira indirimbo rwose. So ntabwo wenda nigeze ngira uwo mfata mu muzamure burundu, ariko barahari. Nibaza ko na Manik azaba hari mu gitaramo akoranye Kayole. So yeah, yenda ubu igikurikiyeho ni ukubafasha rero, wa mugani nkagera n'uwo kuriya nawe mbere batandukanye, ukagira umuntu ufata ukamugeza hejuru. Ubu ngize kinini mbivugaho nshobora kwiteranya, ariko icyo navuga njyewe gikomeye ni uko ntihagire umuntu baca intege ngo ntabikore, ahubwo mu baterankunga cyangwa bafite amafaranga bayazane, ahubwo noneho babihe umurongo muzima w'uburyo nyine twajya tugura, kuko gushora ntabwo ari bibi pe, no kuyashyiramo si bibi, no gukora ibyo bikwiye. Pundit na umuvandimwe muhuza ibibazo, Irene namwe muhuza ibibazo, siko bimeze? Nta kibazo. So twahereye kuri Irene rero. Murakoze. Yitwa Irene Murindahabi, ni umunyamakuru wa MIE. King James, 2018 ubwo twaganiraga mu kiganiro, ubwo interview wambwiye ko mubaza ni ese ino BK Arena wowe uteganya kuyikoreramo iki, urambwiye ngo ni vuba. Ati rwose ndi gutegura igitaramo cyiza vuba aha ngaha. None vuba aha ngaha bibaye 2026. Iyo myaka yose ese ni ibi wateguraga cyangwa wari wabipanze hazamo imbogamizi? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, imyaka 20 umaze ukora imiziki, ufite imiziki myinshi ndetse myiza, ni ikintu cyiza cyo kwishimira, ariko se what's next? Kubera ko iyo miziki yose nta collabo mpuzamahanga n'imwe iremereye irimo, n'itaremereye ntayo. Ni wowe utarabishatse? Ese ko utabishaka, ko abandi bahanzi bakeneye audience yo mu Rwanda kuko uyifite, urabangira bigenda bite? Cyangwa ugiye gutangira kubitekerezaho nabyo bikoreho? Ibihuha bivuga ko ugiye guhita urongora cyangwa ukareka umuziki, ibyo bite? Urakoze. Arakoze cyane Irene. Aha karitsiye mwumvikanye ikibazo, wakimubwiye, ubwo Pundit abaze namwe hano umwe abaze. Murakoze cyane, nitwa Pundit Genda umusesenguzi. Reka mbaze King James ikibazo. Imyaka 20 wakoze umuziki, abanyarwanda barayikunda, ariko twabonye barumuna bawe na bakuru bagira inyota yo kwambutsa muzika nyarwanda imahanga. Ese wabonye harimo izihe mbogamizi? Wabitekerejeho? Phase tugiye gutekereza nyuma ya 20 ushobora kubitekereza, cyangwa se isoko ry'u Rwanda rirahagije ku muhanzi? Icya kabiri, muri iyi myaka 20 nta muhanzi tuzi wahetse ngo tuvuge tuti wenda nkuko twabonye ba Diamond bahetse ba Rayvanny na ba Harmonize, King James afite murumuna we uri successful. Byatewe n'iki? Ese utekereza iki kuri icyo kintu? BK Arena rero mfite ikibazo nyibaza. Njye mbona muzana ba Ruga n'abandi na ba Shensiya. Ashake afite World Tour yise Inigad World Tour, ari kumvisha abantu album yise Money. Hari amatariki ari free. Niba mu byo mutekereza hari uburyo mushobora kuba mwamuvugisha ko mujye muzana n'abahanzi n'ubundi, byaba ari sawa cyane. Ubwo muraza kuba mwabitekerezaho. Hari amatariki ari free adafitemo akazi, kandi Kigali hari Witeguye ute gutanga ibyishimo kuri ibi bitaramo bibiri? Niteguye neza 100%. Kugeza ubu nababwira ko ubu turi gukora uko igitaramo tuzagikora, kugira ngo wenda abantu banabyumve, mbigire mbisobanure neza. Ubu twatangiye gukora repetition, ariko dukora uko igitaramo kizatangira kugeza uko kizarangira. So byumvikanisha ko amezi 2 mfite igenda tayari cyane kuruta uko abantu babitekereza, ariko nanone burya ibikorwa biruta amagambo. Abantu bazaza bazabibona. Mu bantu bari bifuje impinduka harimo abafana bagusabye ko haba igitaramo cya kabiri, hakaba n'abifuje ko wenda washyiraho n'ubundi buryo bwo kwitabira igitaramo nka Miss na Naomi yavuze ko, sorry, yavuze ko watekereza kuri dress code ku buryo wenda bishobora kuba ikintu kigari cyane nka za Coachella cyangwa se ibindi bitaramo bikomeye. Wabivugaho iki? Ni igikorwa cyiza, ni igitekerezo cyiza muri rusange, kandi turi kugitekerezaho kuko twarabibonye. Nibaza ko nabyo tuzabivuga muri ibi bigiye kuba, ko urumva dufite amezi 2 y'imyiteguro, itandukanye, tuzageza no gukomeza namwe kubaganiriza no kuganiriza abafana n'abakunzi bacu. Tunavuga ko icyo ni igitekerezo, tuzabaha amabara bahitemo ahubwo ayo bumva twakwambara nitubona koko ari ikintu bifuza. Nabwiye ko igitaramo ari icyabo, ni icyacu, ni celebration, tuzabikora rwose. Yego. James, hanyuma ubwo mu bijyanye na playlist uzita kuki? Nzita ku indirimbo, ni nyinshi, ariko nzita ku ndirimbo yose ishoboka abantu bashobora kuba barakunze. Kandi umwanya wo urahari ko nta ndirimbo tuzaririmba igice, tuzagerageza indirimbo tujye tuyiririmba. Hari umuntu warakunze nka verse ya kabiri, ariko waririmba igice cya mbere, ndaririmba icya kabiri, akumva indirimbo ye ntiwayiririmbye. So ndagira ngo nzakore igihe cyose gishoboka, ariko nkore n'indirimbo mu buryo bwose bushoboka ku buryo tuyenjoyinga, niba ari indirimbo abantu bakunze ibanezereze. Ubushize P Fla yinjiye muri BK Arena kubera ubwa mbere, kuri inshuro nabwo tumwitege? Nkuko nabivuze n'ubundi, hari aba artiste bazagenda bazamo, kandi nibaza ko P Fla birumvikana ko atari mu bahanzi baburamo rwose. Yeah. Murakoze cyane. Murakoze. Mwakoze cyane rero, mwakoze kuri thank you so much. Mutinda hano ako wenda hariya ntibigende neza uko umuntu abishaka, kuko icyo umuntu aba yikora n'umuntu wo hanze kugira ngo audience y'iwabo ikwakire. Ubu ngubu biri kugenda bikunda, sinavuga ko bitari kugenda bikunda, ariko ugenda mu gihe cyo kuzikora bisa naho bitahise byoroha muri icyo gihe. So ariko njye ntagiye kure muri rusange, namwe nishakira hano cyane. I'm thankful, to be honest, ntabwo rwose indirimbo zo hanze bibaye ko nyikora nayikora, ariko ntanabibabwira ntubabeshye, si n'ibintu ndi gutekereza ko ngiye guhita nkora. Bibaye byaba, ariko natekereza ko gukora indirimbo hano nziza cyane, ariko nkunda ko indirimbo yari nziza, abantu barayikunda, n'abantu bayikunda n'abandi bakayikunda. Ikindi nabonye mo gisa n'ikijya kingora maybe kucyumva no kubona uburyo njye nagikora, ni umwanya umuhanzi mugiye gukorana utari uwa hano aguha, nacyo cyagiye kibamo imbogamizi ko twagiye dusa n'ababigerageza. Ariko niba ushobora kumpa umwanya muto muri studio, njye nta kintu nkoramo, kumva nshaka nyine dukora ikintu tugihe umwanya. Icyo nacyo navuga ko iyo rero wumva ibintu nk'ibyo ugenda wumva atari ibintu wajyamo cyane, ariko génération ihari ubu ngubu iri kubishyiramo imbaraga, ni nyuma yaho icyo bazagenera yaba mu bijyanye n'ubufasha ubwo ari bwo bwose, niyo bwaba bw'amafaranga, kuko ndabizi ko ari ikintu cyiza tutari kuba nasupportinga kugira ngo icyo kintu bakigereho, kuko niho imbaraga nyinshi bari kuzishyira. Ndabibona kandi ndabyishimira. So tugiye ku bibazo bijyanye na Arsenal na PSG, zose ni Visit Rwanda. Njye rwose ndaba ndimo hagati, abatsinda amahirwe yabo baze kugira amahirwe yabo. Ikindi yenda kugira ngo kijyanye na kiriya, hari ikindi cya gatatu. Yego. Ntabwo ubu ngubu ndabitekereza, ariko ni igitekerezo cyiza. Bruce arahari yabivuze, n'ubundi twaratangiranye, ibaza ko ubwo ari movement ihari birashoboka ko natwe twabigira, ariko dukunda no gufata umwanya ibintu byacu tukabirebaho twitonze, kuko nabyo tuzabireba uburyo twareba niba bishoboka cyangwa bidashoboka. Mu myaka 20 rero, njye ntabwo nigeze mba umuntu wafashije umuntu umwe ukundi ngo mufate muzamure, ariko nafashije benshi, nafashije benshi cyane, financially, mentally, muri studio kwandika byose, ariko ntabwo twigeze tuza hano ngo tubivuge. Yego, ariko bo barabizi mu mutima, kandi nicyo kinshimisha iyo bagusabye ubufasha ukabubaha. Abantu benshi bakunze kuvuga ko ntaba mpari cyangwa ndi mu bindi, ariko buriya aba artiste turabonana cyane kandi tukajya inama. Iyo bankeneye bangisha inama mu buzima busanzwe cyangwa mu bindi, ukaba nkabandikira, nabo nandikira indirimbo rwose. So ntabwo wenda nigeze ngira uwo mfata mu muzamure burundu, ariko barahari. Nibaza ko na Manik azaba ari mu gitaramo, agakora Nyakayore. So yeah. Yenda ubu igikurikiyeho noneho ni ukubafasha njyewe wa mugani nkagera n'uwo kuriya nemera nifasha ba Dorcas, ukagira umuntu ufata ukamugeza hejuru. Ubu ngize kinini mbivugaho nshobora kwiteranya, ariko icyo navuga njyewe gikomeye ni uko ntihagire umuntu baca intege ngo ntabikore, ahubwo abo baterankunga cyangwa bafite amafaranga bayazana, ahubwo noneho babihe umurongo muzima w'uburyo nyine twajya tugana two gushora. Ntabwo ari bibi pe, no kuyashyiramo si bibi, no gukora ibyo bikwiye. Mukora inama mubihuze. Pundit na umuvandimwe muhuza ibibazo, Irene namwe muhuza ibibazo, siko bimeze? Nta kibazo. So twahereye kuri Irene rero. Murakoze. Yitwa Irene Murindahabi, ni umunyamakuru wa MIE. King James, 2018 ubwo twaganiraga mu kiganiro, ubwo interview wambwiye ko nkubazaniye ese ino BK Arena wowe uteganya kuyikoreramo iki, warambwiye ngo ni vuba. Ati rwose ndi gutegura igitaramo cyiza vuba aha ngaha. None vuba aha ngaha bibaye 2026. Iyo myaka yose ese ni ibi wateguraga cyangwa wari wabipanze hazamo imbogamizi? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, imyaka 20 umaze ukora imiziki, ufite imiziki myinshi ndetse myiza, ni ikintu cyiza cyo kwishimira, ariko se what's next? Kubera ko iyo miziki yose nta collabo mpuzamahanga n'imwe iremereye irimo, n'itaremereye ntayo. Ni wowe utarabishatse? Ese kutabishaka ko abandi bahanzi bakeneye audience yo mu Rwanda kuko uyifite urabangira, bigenda bite? Cyangwa ugiye gutangira kubitekerezaho nabyo bikoreho? Ibihuha bivuga ko ugiye guhita urongora cyangwa ukareka umuziki, ibyo bite? Urakoze. Arakoze cyane Irene. Aha karitsiye mwumvikanye ikibazo, wakimubwiye ngo Pundit abaze, namwe hano umwe abaze. Murakoze cyane. Nitwa Pundit, genda umusesenguzi. Reka mbaze King James ikibazo. Imyaka 20 wakoze umuziki, w'Abanyarwanda barayikunda, ariko twabonye barumuna bawe na bakuru bagira inyota yo kwambutsa muzika nyarwanda imahanga. Ese wabonye harimo izihe mbogamizi? Wabitekerejeho? Phase tugiye gutekereza nyuma ya 20 ushobora kubitekereza, cyangwa se isoko ry'u Rwanda rirahagije ku muhanzi? Icya kabiri, muri iyi myaka 20 nta muhanzi tuzi wahetse ngo tuvuge tuti wenda nk'uko twabonye ba Diamond bahetse ba Rayvanny na ba Harmonize, King James afite n'umuntu we uri successful. Byatewe n'iki? Ese utekereza iki kuri icyo kintu? BK Arena rero mfite ikibazo nyibaza. Njye mbona muzana ba Ruga n'abandi na ba Shenseea. Ashake afite world tour yise In God World Tour, ari kumvisha abantu album yise Money. Hari amatariki ari free. Niba mu byo mutekereza hari uburyo mushobora kuba mwamuvugisha ko mujya muzana n'abahanzi n'ubundi, byaba ari sawa cyane. Ubwo muraza kuba mwabitekerezaho. Hari amatariki ari free adafitemo akazi, kandi Kigali hari Witeguye ute gutanga ibyishimo kuri ibi bitaramo bibiri? Niteguye neza 100%. Kugeza ubu nababwira ko ubu turi gukora uko igitaramo tuzagikora, kugira ngo wenda abantu banabyumve, mbigire bisobanuye neza. Ubu twatangiye gukora répétition, ariko dukora uko igitaramo kizatangira kugeza uko kizarangira. So byumvikanisha ko amezi 2 mfite igenda tayari cyane kuruta uko abantu babitekereza, ariko nanone burya ibikorwa biruta amagambo. Abantu bazaza bazabibona. Mu bantu bari bifuje impinduka harimo abafana bagusabye ko haba igitaramo cya kabiri, hakaba n'abifuje ko wenda washyiraho n'ubundi buryo bwo kwitabira igitaramo nka Miss na Naomi yavuze ko, sorry, yavuze ko watekereza kuri dress code ku buryo wenda bishobora kuba ikintu kigari cyane nka za Coachella cyangwa se ibindi bitaramo bikomeye. Wabivugaho iki? Ni igikorwa cyiza, ni igitekerezo cyiza muri rusange, kandi turi kugitekerezaho kuko twarabibonye. Nibaza ko nabyo tuzabivuga muri ibi bigiye kuba, ko urumva dufite amezi 2 y'imyiteguro, imyiteguro itandukanye tuzageza no gukomeza namwe kubaganiriza no kuganiriza abafana n'abakunzi bacu. Tunavuga ko icyo ni igitekerezo, tuzabaha amabara. Bahitemo ahubwo ayo bumva twakwambara, nitubona koko ari ikintu bifuza. Nabwiye ko igitaramo ari icyabo, ni icyacu, ni celebration, tuzabikora rwose, yego. James, hanyuma ubwo mu bijyanye na playlist uzita kuki? Nzita ku indirimbo, ni nyinshi, ariko nzita ku ndirimbo yose ishoboka abantu bashobora kuba barakunze. Kandi umwanya wo urahari, ko nta ndirimbo tuzaririmba igice, tuzagerageza indirimbo tujye tuyiririmba. Hari umuntu warakunze nka verse ya kabiri, ariko waririmba igice cya mbere ndanuririmba icya kabiri, akumva indirimbo ye ntiwayiririmbye. So ndagira ngo nzakore igihe cyose gishoboka, ariko nkore n'indirimbo mu buryo bwose bushoboka, ku buryo tuyenjoyinga, niba ari indirimbo abantu bakunze ibanezereze. Ubushize P Fla yinjiye muri BK Arena kubera ubwa mbere, kuri inshuro nabwo tumwitege? Nkuko nabivuze n'ubundi, hari aba artiste bazagenda bazamo, kandi nibaza ko P Fla birumvikana ko atari mu bahanzi baburamo rwose. Yeah. Murakoze cyane. Murakoze. Mwakoze cyane rero, mwakoze kuri thank you so much. Mutinga hano ako indahara n'ibigende neza bishaka ko icyo umuntu aba yikoranye n'umuntu wo hanze kugira ngo audience y'iwabo ikwakire. Ubu ngubu biri kugenda bikunda, sinavuga ko bitari kugenda bikunda, ariko ugenda mu gihe cyo kuzikora bisa naho bitahise byoroha muri icyo gihe. So ariko njye ntagiye kure, muri rusange namye nishakira hano cyane. I'm thankful, to be honest. Ntabwo rwose indirimbo zo hanze, bibaye ko nyikora nayikora, ariko ntanabibabwira ntubabeshye, si n'ibintu ndi gutekereza ko ngiye guhita nkora. Bibaye byaba, ariko natekereza gukora indirimbo hano nziza cyane, ariko nkunda ko indirimbo yari nziza abantu barayikunda, n'abantu bayikunda n'abandi bakayikunda. Ikindi nabonye nubwo gisa n'ikijya kingora maybe kucyumva no kubona uburyo njye nagikora, ni umwanya umuhanzi mugiye gukorana utari uwa hano aguha, nacyo cyagiye kibamo imbogamizi ko twagiye dusa n'ababigerageza. Ariko niba ushobora kumpa umwanya muto muri studio, njye nta kintu nkora, kumva nshaka nyine gukora ikintu tugihe umwanya. Icyo nacyo navuga ko iyo rero wumva ibintu nk'ibyo, ugenda wumva atari ibintu wajyamo cyane. Ariko génération ihari ubu ngubu iri kubishyiramo imbaraga, ni inyuma yabo. Icyo bazageneraho, yaba mu bijyanye n'ubufasha ubwo ari bwo bwose, niyo bwaba bw'amafaranga, kuko ndabizi ko ari ikintu cyiza, bitari kuba nasupportinga kugira ngo icyo kintu bakigereho, kuko niho imbaraga nyinshi bari kuzishyira. So, ndabibona kandi ndabyishimira. So tugiye ku bibazo bijyanye na Arsenal na PSG, zose ni Visit Rwanda. Njye rwose ndaba ndimo hagati, abatsinda amahirwe yabo baze kugira amahirwe yabo. Ikindi yenda kugira ngo kijyanye na kiriya, hari ikindi cya gatatu. Yego. Ntabwo ubu ngubu ndabitekereza, ariko ni igitekerezo cyiza. Bruce arahari yabivuze, n'ubundi twaratangiranye, ibaza ko ubwo ari movement ihari, birashoboka ko natwe twabigira, ariko dukunda no gufata umwanya ibintu byacu tukabirebaho twitonze. Ubwo nabyo tuzabireba mu buryo twareba niba bishoboka cyangwa bidashoboka. Mu myaka 20 rero, njye ntabwo nigeze mba umuntu wafashije umuntu umwe rukumbi ngo mufate muzamure, ariko nafashije benshi, nafashije benshi cyane, financially, mentally, muri studio kwandika byose, ariko ntabwo twigeze tuza hano ngo tubivuge. Yego, ariko bo barabizi mu mutima, kandi nicyo kinshimisha iyo bagusabye ubufasha ukabubaha. Abantu benshi bakunda kuvuga ko ntaba mpari cyangwa ndi mu bindi, ariko buriya ba artiste turabana cyane kandi tukajya inama. Iyo bankeneye bangisha inama mu buzima busanzwe cyangwa mu bindi, ukaba nkabandikira, nabo nandikira indirimbo rwose. So ntabwo wenda nigeze ngira uwo mfata mu muzamure burundu, ariko barahari. Nibaza ko na Manik azaba hari mu gitaramo tugakoranya Kayole. So yeah, yenda ubu igikurikiyeho ni uko kubafasha gihe wa mugani nkagera n'uwo kuriya nayo mbere nifashe badaruka, ukagira umuntu ufata ukamugeza hejuru. Icyanyuma cyabazaga, aya mafaranga twishyura mu makora mpuzamahanga ntabwo turi kugira ngo effective mu Rwanda imbere. Ubu ngize kinini mbivugaho nshobora kwiteranya, ariko icyo navuga njyewe gikomeye ni uko ntihagire umuntu baca intege ngo ntabikore, ahubwo mu baterankunga cyangwa bafite amafaranga bayazane, ahubwo noneho babihe umurongo muzima w'uburyo nyine twajya tugaruka ko gushora ntabwo ari bibi, no kuyashyiramo si bibi, no gukora ibyo bikwiye. Pundit na umuvandimwe muhuza ibibazo, Irene namwe muhuza ibibazo, siko bimeze? Nta kibazo. So twahereye kuri Irene rero. Murakoze. Yitwa Irene Murindahabi, ni umunyamakuru wa MIE. King James, 2018 ubwo twaganiraga mu kiganiro, ubwo interview wambwiye ko mubazanye ese ino BK Arena wowe uteganya kuyikoreramo iki, warambwiye ngo ni vuba. Ati rwose ndi gutegura igitaramo cyiza vuba aha ngaha. None vuba aha ngaha bibaye 2026. Iyo myaka yose ese ni ibi wateguraga cyangwa wari wabipanze hazamo imbogamizi? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, imyaka 20 umaze ukora imiziki, ufite imiziki myinshi ndetse myiza, ni ikintu cyiza cyo kwishimira, ariko se what's next? Kubera ko iyo miziki yose nta collabo mpuzamahanga n'imwe iremereye irimo, n'itaremereye ntayo. Ni wowe utarabishatse? Ese kutabishaka ko abandi bahanzi bakeneye audience yo mu Rwanda kuko uyifite urabangira, bigenda bite? Cyangwa ugiye gutangira kubitekerezaho nabyo bikoreho? Ibihuha bivuga ko ugiye guhita urongora cyangwa ukareka umuziki, ibyo bite? Urakoze. Arakoze cyane Irene. Aha karitsiye mwumvikanye ikibazo, wakimubwiye ubwo Pundit abaze namwe hano umwe abaze. Murakoze cyane. Nitwa Pundit, genda umusesenguzi. Reka mbaze King James ikibazo. Imyaka 20 wakoze umuziki, abanyarwanda barayikunda, ariko twabonye barumuna bawe na bakuru bagira inyota yo kwambutsa muzika nyarwanda imahanga. Ese wabonye harimo izihe mbogamizi? Wabitekerejeho? Phase tugiye gutekereza nyuma ya 20 ushobora kubitekereza, cyangwa se isoko ry'u Rwanda rirahagije ku muhanzi? Icya kabiri, muri iyi myaka 20 nta muhanzi tuzi wahetse ngo tuvuge tuti wenda nkuko twabonye ba Diamond bahetse ba Rayvanny na ba Harmonize, King James afite murumuna we uri successful. Byatewe n'iki? Ese utekereza iki kuri icyo kintu? BK Arena rero mfite ikibazo nyibaza. Njye mbona muzana ba Ruga n'abandi na ba Shensiya. Ashake afite World Tour yise In God World Tour, ari kumvisha abantu album yise Money. Hari amatariki ari free. Niba mu byo mutekereza hari uburyo mushobora kuba mwamuvugisha ko mujya muzana n'abahanzi n'ubundi, byaba ari sawa cyane. Ubwo muraza kuba mwabitekerezaho. Hari amatariki ari free adafitemo akazi, kandi Kigali hari Witeguye ute gutanga ibyishimo kuri ibi bitaramo bibiri? Niteguye neza 100%. Kugeza ubu nababwira ko ubu turi gukora uko igitaramo tuzagikora, kugira ngo wenda abantu banabyumve, mbigire bisobanuye neza. Ubu twatangiye gukora répétition, ariko dukora uko igitaramo kizatangira kugeza uko kizarangira. So byumvikanisha ko amezi 2 mfite igenda tayari cyane kuruta uko abantu babitekereza. Ariko nanone burya ibikorwa biruta amagambo. Abantu bazaza bazabibona. Mu bantu bari bifuje impinduka harimo abafana bagusabye ko haba igitaramo cya kabiri, hakaba n'abifuje ko wenda washyiraho n'ubundi buryo bwo kwitabira igitaramo nka Miss na Naomi yavuze ko, sorry, yavuze ko watekereza kuri dress code ku buryo wenda bishobora kuba ikintu kigari cyane nka za Coachella cyangwa se ibindi bitaramo bikomeye. Wabivugaho iki? Ni igikorwa cyiza, ni igitekerezo cyiza muri rusange, kandi turi kugitekerezaho kuko twarabibonye. Nibaza ko nabyo tuzabivuga muri ibi bigiye kuba, ko urumva dufite amezi 2 y'imyiteguro, imyiteguro itandukanye tuzageza no gukomeza namwe kubaganiriza no kuganiriza abafana n'abakunzi bacu. So, navuga ko icyo ni igitekerezo tuzabaha amabara bahitemo ahubwo ayo bumva twakwambara nitubona koko ari ikintu bifuza. Nabwiye ko igitaramo ari icyabo, ni icyacu, ni celebration, tuzabikora rwose. Yego. James, hanyuma ubwo mu bijyanye na playlist uzita ku ki? Nzita ku indirimbo, ni nyinshi, ariko nzita ku ndirimbo yose ishoboka abantu bashobora kuba barakunze. Kandi umwanya wo urahari ko nta ndirimbo tuzaririmba igice, tuzagerageza indirimbo tujye tuyiririmba. Hari umuntu warakunze nka verse ya kabiri, ariko waririmba igice cya mbere ndanuririmba icya kabiri, akumva indirimbo ye ntiwayiririmbye. So ndagira ngo nzakore igihe cyose gishoboka, ariko nkore n'indirimbo mu buryo bwose bushoboka ku buryo tuyenjoyinga, niba ari indirimbo abantu bakunze ibanezereze. Yeah. Ubushize P Fla yinjiye muri BK Arena kubera ubwa mbere, kuri inshuro nabwo tumwitege? Nkuko nabivuze n'ubundi hari aba artiste bazagenda bazamo. Myaka nibaza ko P Fla birumvikana ko atari mu bahanzi baburamo rwose. Yeah. Murakoze cyane. Murakoze. Mwakoze cyane rero, mwakoze, mwakoze kuba. Thank you so much. Mutinga hano ako indaharanira igenda inazakumvisha ko icyo umuntu aba yikoranye n'umuntu wo hanze kugira ngo audience y'iwabo ikwakire. Ubu ngubu biri kugenda bikunda, sinavuga ko bitari kugenda bikunda, ariko ugenda mu gihe cyo kuzikora bisa naho bitahise byoroha muri icyo gihe. So ariko njye ntagiye kure, muri rusange namwe nishakira hano cyane. I'm thankful, to be honest. Ntabwo rwose indirimbo zo hanze bibaye ko nyikora nayikora, ariko ntanabibabwira ntubabeshye, si n'ibintu ndi gutekereza ko ngiye guhita nkora bibaye byaba, ariko natekereza ko gukora indirimbo hano nziza cyane, ariko nkunda ko indirimbo yari nziza, abantu barayikunda, n'abantu bayikunda n'abandi bakayikunda. Ikindi nabonye nubwo gisa n'ikijya kingora maybe kucyumva no kubona uburyo njye nagikora, ni umwanya umuhanzi mugiye gukorana utari ubuhanga aguha, nacyo cyagiye kibamo imbogamizi ko twagiye dusa n'ababigerageza. Ariko niba ushobora kumpa umwanya muto muri studio, njye nta kintu nkuramo, kumva nshaka nyine dukora ikintu tugihe umwanya. Icyo nacyo navuga ko iyo rero wumva ibintu nk'ibyo ugenda wumva atari ibintu wajyamo cyane, ariko génération ihari ubu ngubu iri kubishyiramo imbaraga, ni inyuma yabo. Icyo bazagenera yaba mu bijyanye n'ubufasha ubwo ari bwo bwose, niyo bwaba bw'amafaranga, kuko ndabizi ko ari ikintu cyiza tutari kuba nasupportinga kugira ngo icyo kintu bakigereho, kuko nibo imbaraga nyinshi bari kuzishyira. So, ndabibona kandi ndabyishimira. So tugiye ku bibazo bijyanye na Arsenal na PSG, zose ni Visit Rwanda. Njye rwose ndaba ndimo hagati, abatsinda amahirwe yabo baze kugira amahirwe yabo. Ikindi yenda kugira ngo kijyanye na kiriya, hari ikindi cya gatatu. Yego. Ntabwo ubu ngubu ndabitekereza, ariko ni igitekerezo cyiza. Bruce arahari yabivuze, n'ubundi twaratangiranye, ibaza ko ubwo ari movement ihari birashoboka ko natwe twabigira, ariko dukunda no gufata umwanya ibintu byacu tukabirebaho twitonze, kuko nabyo tuzabireba ubwo twareba niba bishoboka cyangwa bidashoboka. Mu myaka 20 rero njye ntabwo nigeze mba umuntu wafashije umuntu umwe ukundi ngo mufate muzamure, ariko nafashije benshi, nafashije benshi cyane, financially, mentally, muri studio kwandika byose, ariko ntabwo twigeze tuza hano ngo tubivuge. Yego, ariko bo barabizi mu mutima, kandi nicyo kinshimisha iyo bagusabye ubufasha ukabubaha. Abantu benshi bakunda kuvuga ko ntaba mpari cyangwa ndi mu bindi, ariko buriya ba artiste turabonana cyane kandi tukajya inama. Iyo bankeneye bangisha inama mu buzima busanzwe cyangwa mu bindi, ukaba nkabandikira nabo nandikira indirimbo rwose. So ntabwo wenda nigeze ngira uwo mfata mu muzamure burundu, ariko barahari. Nibaza ko na Manik azaba hari mu gitaramo tugakoranya Kayole. So yeah, yenda ubu igikurikiyeho noneho ni ukubafasha gihe wa mugani nkagera hano kuriya nayo mbere nifashe bataruka hasi, ukagira umuntu ufata ukamugeza hejuru. Cyanyuma cyabazaga ayo mafaranga twishyura mu makoramo mpuzamahanga ntabwo turi kuyabona mu Rwanda, ariko urubyiruko nyarwanda ruzatera imbere. Ubu ngize kinini mbivugaho nshobora kwiteranya, ariko icyo navuga njyewe gikomeye ni uko ntihagire umuntu baca intege ngo ntabikore, ahubwo mu baterankunga cyangwa bafite amafaranga bayazane, ahubwo noneho babihe umurongo muzima w'uburyo nyine twajya tugura, kuko gushora ntabwo ari bibi pe, no kuyashyiramo si bibi, no gukora ibyo bikwiye. Mukora inama mubihuze. Pundit na umuvandimwe muhuza ibibazo, Irene namwe muhuza ibibazo, siko bimeze? Nta kibazo. So twahereye kuri Irene rero. Murakoze. Yitwa Irene Murindahabi, ni umunyamakuru wa MIE. King James, 2018 ubwo twaganiraga mu kiganiro, ubwo interview wambwiye ko mubaza ni ese ino BK Arena wowe uteganya kuyikoreramo iki, warambwiye ngo ni vuba. Ati rwose ndi gutegura igitaramo cyiza vuba aha ngaha, none vuba aha ngaha bibaye 2026. Iyo myaka yose. Ese ni ibi wateguraga cyangwa wari wabipanze hazamo imbogamizi? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, imyaka 20 umaze ukora imiziki, ufite imiziki myinshi ndetse myiza, ni ikintu cyiza cyo kwishimira. Ariko se what's next? Kubera ko iyo miziki yose nta collabo mpuzamahanga n'imwe iremereye irimo, n'itaremereye ntayo. Ni wowe utarabishatse? Ese ko utabishaka, ko abandi bahanzi bakeneye audience yo mu Rwanda kuko uyifite, urabangira bigenda bite? Cyangwa ugiye gutangira kubitekerezaho nabyo bikoreho? Ibihuha bivuga ko ugiye guhita urongora cyangwa ukareka umuziki, ibyo bite? Urakoze. Arakoze cyane. Aha karitsiye mwumvikanye ikibazo, wakimubwiye, ubwo Pundit abaze namwe hano umwe abaze. Murakoze cyane, nitwa Pundit Genda umusesenguzi. Reka mbaze King James ikibazo. Imyaka 20 wakoze umuziki, abanyarwanda barayikunda, ariko twabonye barumuna bawe na bakuru bagira inyota yo kwambutsa muzika nyarwanda imahanga. Ese wabonye harimo izihe mbogamizi? Wabitekerejeho? Phase tugiye gutekereza nyuma ya 20, ushobora kubitekereza cyangwa se isoko ry'u Rwanda rirahagije ku muhanzi? Icya kabiri, muri iyi myaka 20 nta muhanzi tuzi wahetse ngo tuvuge tuti wenda nk'uko twabonye ba Diamond bahetse ba Rayvanny na ba Harmonize, King James afite n'umuntu we uri successful. Byatewe n'iki? Ese utekereza iki kuri icyo kintu? BK Arena rero, mfite ikibazo nyibaza. Njye mbona muzana ba Ruga n'abandi na ba Shensiya. Ashake afite World Tour yise In God World Tour, ari kumvisha abantu album yise Money. Hari amatariki ari free. Niba mu byo mutekereza hari uburyo mushobora kuba mwamuvugisha ko mujye muzana n'abahanzi n'ubundi, byaba ari sawa cyane. Ubwo muraza kuba mwabitekerezaho. Hari amatariki ari free adafitemo akazi kandi Kigali hari.